wakwireba kabona ari kamara. bakunzi ba radiyo iteme twongeye kubasuhuza ni turayishimiye Jean Paul mu kiganiro cyanyu cyo kuri wa kabiri turi ku itariki ya 16 Kamena umwaka wa 2020. Ibiganiro byacu rero byo kuri mugoroba biratangiye. Wakwireba kabona ari kamara, ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo. Fata nurunana utizanye intege, abagiye inama Imana irabasanga, dufata nurunana bizaba umurage, abacuruza amoko bayaburira isoko. Reka nongere mbahe ikaze abakunzi ba radio iteme. Turi kwa 16 kwezi kwa gatandatu nk'uko namaze kubabwira mu kanya gashize. Muri kumwe rero nanjye Jean Paul nkaba muri kiganiro nduze kuba mfatanyije na bwana Benoit Umuhoza, akaba turi kumwe ku murongo wa telefone mu Bufaransa. Benoit, mbere yuko ndetse mvuga n'ingingo cyangwa se ibingiye kuganira n'abakunzi ba radio yacu, reka mbanze menye neza yuko ngufite muri studio 5 mbere yuko dukomeza, kugira ngo niba ngombwa ko dutunganya ibyuma aba aribyo tubanza. Benoit, niba unyumva ikaze muri kiganiro nabangufite. Oui, Jean Paul muraho neza, sinzi niba unyumva neza. Ndakumva, mu kanya ndaza gusaba kongererwa, ariko ndakumva kandi wakoze kwifatanya natwe muri kiganiro. Ni mu kanya gatoya cyane. Benoit, nagira gusa ngo mbanze numve yuko kuri mikro tugufite nawe mu gihe gitunganya izawe, noneho mbwira abadukurikiye abakunzi ba radio n'ibiganiro byacu igahunda dufite kuri uyu mugoroba. Mu minsi yashize ndetse mu biganiro byashize, mu kiganiro cyo kuwa 4 nababwiye ko hari umusore twavuga tutaramenya uwo ari we warasiwe mu marembo yo kwa Rwigarasi na Paul ndetse na Mirimo Gaspard. Abo badamu aho mariko muri zongo zombi bakaba arabasigaye abapfakazi ndetse bidashidikanywaho ko ari abahekuwe na Kagame, ndetse bakaba bombi barasenyewe amazu n'iriya ngoma. Twariho twibaza kuba uwo muntu ashobora kuba ariho mu hantu hose mu Kiyovu bahisemo ko bamurasira, niba yari coincidence cyangwa se niba ari ibintu byahuye gutyo gusa cyangwa se byari umugambi. Uwo musore rero yaje kumenyekana, ni umusore w'imyaka 24 gusa, witwa Kiza Jean Pierre. Akaba yari umunyamwuga wa karate, yigisha karate abana bo mu GP, umofisiye bari hafi cyane, bavuga ko ari mu GP hafi cyane kwa Kagame. Uwo musore rero ngo akaba yarazize ko yaragiye kwishyuza ibirarane by'amezi 3 yaramaze
adahembwa ubwo yatozaga abana b'uwo mu ofisiye. uyu munsi rero nkaba ndibuze kubigarukaho mbabwira ko uwo Kiza Jean Pierre Imana imuhe iruhuko ridashira yarashyinguwe, ashyingurwa n'agahinda n'umubabaro mwinshi cyane, azize amaherere, ari umusore ukiri mutoya, akabuzwa ubuzima n'umwuga nako no gushaka kugira ngo abahembwe, abasaba guhembwa ibyo yakoreye. Mu gihe isi ndetse n'abantu bose bahugiye muri covid rupfuye cyangwa se RPF yo nibwo irimo gukaza umurego kujya gutoteza abanyapolitike batavuga rumwe nayo. Aha ni muri ka ya Ingabire Victoire ndetse na Ntaganda Bernard, aho byumvikanye ko ndetse muri buze kubyumva ahangaha mu kanya kuri audio ya VOA, mu majwi ya Eric cyangwa se mikoro ya Eric bagira ubusa, aho yavugaga yuko ndetse RIB nayo ubwayo yivugira yuko nibyo koko yagiye gusaka mu ngo z'abanyapolitiki. Ese hari impamvu yumvikana cyangwa se hari impamvu simusiga yatumaga yenda batagomba gutegereza? nuko hari icyaha cyari kigiye gukorwa, hari ibyo batekerezaga ko bashobora guhisha se ibimenyetso se, niki cyatumye bihisha muri covid bakajya gusaka urugo rw'uyu munyapolitiki? Byaba se ari iterabwoba rikomeje gukorerwa abanyapolitiki? Byaba se ari uko Kagame koko ashaka kwihisha inyuma y'ibi bintu igihe isi ihugiye mu bindi, bakasanga yenda ikibazo cya politike mu Rwanda atari priority, akavuga ateka ari cyo kintu nakora muri iki gihe, nihisha inyuma y'ibi bintu ndebe ko nakwikiza abanzi banjye? Ibyo nabyo nibyo gutekerezwaho. Ejo bundi ku itariki ya 18 Kamena cyangwa se Kamena mu kwezi kwa gatandatu, umusibejo perezida mushya w'u Burundi, perezida mushya watowe nk'uko babivuga, perezida mushya watowe w'u Burundi araza kurahira. uwo ni General Ndayishimiye Evariste Batazira Neva, biteganyije ko arahira umusibo ejo. Ikindi kandi kizaba kuri uwo munsi ni nabwo dufite ikindi ikiganiro cy'uyu munsi na Jean Paul. Ubwo murumva ko amakuru ajyanye n'irahira n'andi makuru atandukanye turaza tuzabavira muzi, ntimuzatangwe rero, ntimuzacikwe. Azaba musibo ejo n'ejo bundi cyangwa se umusibo ejo nibwo ateganyijwe kurahira. Amakuru yose muzayasanga ahangaha kuri radio Iteme. Amatekinika mu matora ya RNC benshi batangiye kujya bayibatiza ko ari FPR yo mu buhungiro, arimo arategurwa, aho byahumiye ku mirari nyine cyangwa se ni nko kwemeza ibyo bandi bose batinyaga, yuko mu by'ukuri ari tekinike. Buri myanya yiyamamarizwa uko ari 5 yose hari izina ngo ry'umukandida umwe rukumbi. None se ibyo binyoma byo gutekereza hari ko hari abantu benshi mu ihuriro nyarwanda bashobora kuba bakwiyamariza imyanya itandukanye, cyangwa se niba baramenyeshejwe abantu benshi kugira ngo iyo gahunda ihari? Bishoboka gute ko wambwira ko hari imyanya yiyamarizwa ariko buri mwanya umwe ukaba uriho umukandida umwe rukumbi? Ese byaba bikiri ngombwa gutora, cyangwa byaba byiza ko ahubwo abantu bavuga bati reka twumvikane ko muba muyoboye iyi myanya mu gihe tugishaka kuzategura amatora nyayo, cyane cyane ko n'ubivuze ko ari iby'agateganyo, ari amatora akozwe mu buryo budasanzwe, genda bakabikora nk'uko hakozwe ibya Ali Abdul Karim n'ibya Rukundo igihe Corneille Minani yari yamaze kwegura na Jean Marie Micombero amaze kwegura, bakabikora nyine mu ibanga. Ariko kubera publicity cyangwa se kwanga iyo publicity uko bivugwa, urumva nyine
baravuze batereka tubikore mu bwihisho, ariko impamvu iki noneho ibi ngibyo bitakozwe mu bwihisho, ibyo nibyo turi buze nabyo kugarukaho na Benoit Muhoza mu kanya gato cyane, ndetse duhite dutangira ikiganiro cyacu ntabatindiye. Nk'uko nawe maze kubabwira rero, izo nizo ngingo nyamukuru turi buze kuganiraho, ariko ngaruke kuri iyi case cyangwa se ikibazo cya bwana Jean Pierre Cyiza. Kuva biba navuze ni ntabwo ndumva niba kuba barahisemo kumurasira kwa Rwigara ari coincidence, ari coincidence ni nko kuvuga mbese niba byarahuriranye cyangwa se niba baramujyanye. Mu gihe ngigerageza gushaka amakuru, ndetse n'uyu munsi hari byinshi tugikomeza gukusanya, ndetse hari navuga ko bishoboka ko uruganda rwa Rwigara rwa PTC barushenye cyangwa se bitwikira ijoro bakarusenya. Amakuru ndacyayatohoza, nibishoboka nzaba nabonye detaye zose kuwa kane ku buryo nshobora kuzabavira imuzi iyi gahunda. Ariko noneho ngarutse kuri uyu musore Benoit, mu kanya ndaza kuguha ijambo nabiganiriyeho na Pasteur Habimana Jean Claude mu kiganiro nagize ubushize. N'uyu munsi sinigeze numva ukuntu umuntu yava hariya kwa Kagame akamanuka ukamugeza muri ariya marembo ya Rwigara, warangiza ukahamurasira. N'ibyabaye n'ibyabanjirije kuri uriya muryango, mvuze kwicwa kwa nyir'urugo Rwigara Sinapol, gusenya amahoteli ye, kwiba cyangwa se gusahura yabaga muri PTC, gufunga umuryango we, kwiba business nk'uko twagiye tubikurikirana muri mu nkiko. N'uriya mwana reka tuvuge ko yenda yazize ko yambuwe nako n'uriya musirikare. Uwo musirikare we impamvu atakwambura, abona ko n'uwo yirirwa yirukanka inyuma nawe yirirwa yiba abandi bareshya nawe ni iki cyatuma nawe atumva yenda ko yajya yica akanambura nawe abareshya nawe? Kuko ni bya bindi bavuga ngo wibahetse ababwiriza uri mu mugongo. Kagame aragiye yishe Rwigara, mwibye imitungo ye, afunze umuryango we. Uwo mujepe we nawo ufite umutungo nako we yafitiye umutungo, yari uwo mwigisha wa karate, aramwishe nawe amwambuye ubuzima, arangije amwambura n'amafaranga. Bose icyo atakoze Kagame yakoze, ni nako icyo Kagame yakoze uwo nguwo atakoze ni iki. Byose genda abona ari bimwe, ni bya bindi bavuga ko umwe uturutse bukuru kwira hose, cyangwa se wiba nyine kuko abibwiriza uhetse mugongo. Tumunenganyiriza icyo umujepe we twamugaye iki, nubwo ari ibyo kugawa kuko birumvikana, ariko ubundi example cyangwa se urugero rutangwa n'abayobozi rutatuma abo bandi nabo ariko bitwara bavuga bati nanjye nzajya nikiza abantu mbambure n'ibyabo, kuko nta nkurikiza. Nta kibazo, n'umukuru arabikora, n'umukuru w'igihugu arabikora. Benoit, reka ibi twabitinzeho ubushize, ariko nawe gira icyo ubivuga ko ndacyabikoraho itohoza, kandi nzabigarukaho ku bijyanye n'iriya PTC, aho namenye ko bishoboka, ariko ntaragenzura neza ko n'ibyuma byabaga kuri ruganda birimo bijyanwa ngo ku zindi nganda Kagame arimo kubaka, n'umuryango we ashaka gutwara uriya ruganda akarukoresha ibyo kuzajya bakora amatabi ahitwa Masoro cyangwa Rusororo, sindasobanukirwa neza, ariko ndaza niba nibinkundira kuwa kane nzaba ayo makuru nyabafitiye. Beno rero reka nguhe ikaze, noneho dukomereze aho ngaho naringeze, ndetse tujya no ku zindi ngingo ntagutindiye. Benoit, ikaze, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Jean Paul. Nongeye nanone gusuhuza abatwumva ndetse n'abazakurikira kino kiganiro cyacu, mbifuriza
kugira ibihe byiza kandi Uwiteka akomeze abagirire neza aho baherereye hose. Niba rero unyumva neza twatangiye mbwira yuko nsabwa kongera akavurime gatoya, sinzi niba noneho unyumva neza kugira ngo ndakumva. murakoze cyane. Jean Paul, hari ibintu bibiri uhuje, hari ikibazo cy'urupfu rw'umuntu, hakabaho n'ikibazo ni ibintu bibiri navugaho ariko mu buryo butandukanye. Icya mbere birababaje cyane kumva umuntu yamburwa ubuzima, yamara kubwamburwa atari impanuka ibayeho, ibintu bikagirwa ubwiru, umuntu agashyingurwa, imiryango ikihanagura, umuntu ashobora kuba afite aho abarizwa, ibintu bikarangira gutya. Ibi ntabwo njye navuga yuko byaba bibaye ubwa mbere, ubwa kabiri cyangwa se ubwa gatatu. Ni inshuro nyinshi abanyarwanda tumaze kwakira, kwemera ko abantu bapfa tukabashyingura tukicecekera, tukabivuga kuri radiyo, ubuzima bugakomeza. Mu by'ukuri ikintu navuga kuri uyu muntu, ibi nanone ni ikintu kigayitse, ikintu umuntu yavuga yuko kibabaje cyane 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 ku muryango nyarwanda. Uyu muntu yashoboraga kuba ari umugabo ufite urugo, asize wenda abana, asize umugore, asize n'umuryango avukamo. Aba bantu babaye bakize, buriya niko bigenda iwacu mu Rwanda. Iyo umuntu yishwe kuriya, umuryango we kugira ngo ushyingure uba nyamwigendaho. Abantu baza gusura kugira ngo bifatanye nabo, ndetse n'ubashije kumuherekeza nawe ajya mu gatebo kamwe k'uwo muryango. Ibi rero bimaze kuba akamenyero mu gihugu cyacu. Ninde ufite urufunguzo rwo gutanga kugira ngo umuntu yicwe, by'umwihariko wakoraga mu nzego nka ziriya zishinzwe umutekano wa perezida wa repubulika? Sinumva ukuntu umuntu yaba avuye muri perezida cyangwa se avuye mu rugo rwa perezida, umuntu ushinzwe kwigisha imyitozo ya karate nk'uko mubivuga, yigisha abasirikare bashinzwe kurinda umukuru w'igihugu, umuntu ntiwakaraswa hanyuma ibintu bigacecekwa. Ninde muntu utanga ubwo burenganzira kugira ngo umuntu nk'uwo yicwe? Ibi rero nibyo dukunda gusubiramo cyangwa se dukunda kuvuga, abantu bakatwibasira. Ibyo ari byo byose, uwatanze uburenganzira bwo kwica uyu muntu nta wundi ni perezida wa repubulika. Kuko niba perezida wa repubulika uyu muntu akorera mu rugo rwe, akumva umuntu yishwe, ni ukuvuga ngo ako kanya ubundi ubutabera bwagombye gutangira akazi kabwo, iperereza rigakorwa, itangazamakuru rigatangaza ibyabaye kuri uwo muntu. Kuba rero ibintu byagizwe ubwiru, itangazamakuru ntigire icyo bivugaho, ni uko kugeza ubu ngubu hari imbaraga ziri hejuru y'ibyo bintu abantu batagomba kwisukira kugira ngo bagire icyo babivugaho. Ibi rero ngiye nkabivuga yuko mu by'ukuri biragayitse, biteye isoni, biteye ikimwaro kuri leta y'u Rwanda, by'umwihariko ku buyobozi bwa perezida w'u Rwanda. Ibi ariko uko byagenda uko ariko kose, amaraso y'uyu muntu arasabwa guhorerwa kuko ararengana. Guhorerwa k'uyu muntu ni ubutabera akeneye. Yararenganyijwe, yaragiye kwishyuza amafaranga, agomba kugira icyo amarira umuryango we, agomba kugira icyo afasha abana be cyangwa umugore we, simbizi, reka tubifate gutyo. Arangije arishwe, niyo yaba afite icyaha, kucyumurasa, kucyumwica. Ibi rero nkabona ko mu by'ukuri bikomeje kwiyongera ku bindi byaha byagiye bibaho byenda gusa n'ibi ngibi, umuntu atashobora kurondora nk'uko natangiye mbivuga ko atari ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu. Ni ibyaha byinshi bimaze kwiyongera. Nkaba ntekereza rero ko abanyarwanda nta kundi, reka twemere twicwe gutya, ariko umunsi uko wagenda uko ariko kose, aba bantu bazazana ikirego cyabo kigeze imbere y'ubutabera, babone ubutabera. Ubutabera nibwo bwomora ibikomere by'abantu. Iyo umuntu abonye ubutabera yumva yuko asubijwe. Rero nkavuga nti abakora ibi ngibi, yaba uwatumye n'uwatumwe,
abo bose amaherezo uko byagenda uko ariko kose bazajya imbere y'ubutabera. Iyi ni ihame. Ntabwo ikintu kimwe n'abagabo n'abandi bashobora kuzaba bakize inshingano. Niyo umuntu yaba akiri ku isi uwakoze ibi bikorwa atari ku isi, ubutabera burakenewe kugira ngo yagiye mpamvu nubwo umuntu adahari ariko urukiko rwemeje yuko uyu muntu yagize uruhare muri iki kintu, byaba na ngombwa sinzi ko bishobora kwitwa itegeko, ariko bikemezwa ko icyaha cyagomba guhana umuntu gihwanye n'ingingo runaka cyangwa se n'itegeko runaka ryemeza ko uyu muntu yagomba gufungwa imyaka 10 cyangwa se igifungo cya burundu. Ibyo ari byo byose umuryango ukaziyumvamo nibura ko wabonye ubutabera n'ikintu cyabo kikavugwa bakanaruhuka. Nibwo ndavuga ku bantu bakomeje kwicwa. Rero ko hari indi ingingo ya kabiri waruvuze y'umuryango wo kwa Rwigara. Bwana Jean Paul, mbere yuko yego jya kuri umurongo wo kwa Rwigara, kandi ndagira ngo ariyo commentaire dusorezaho, ariko mbere yuko jyaho ndagira ngo nawe nguhe amahirwe yo kugira ngo uvuge kuri ibyo byose wari umaze kuvuga. Ubutabera koko barahebye, nta nutegereje ko bushobora kuba, kubera ko si uwa mbere urashwe muri buriya buryo, si n'uwa nyuma, ndetse n'uyu munsi hari uwo bavuga ngo utaramenyekana, nawe nzagarukaho ku kiganiro cy'ejo bundi, warasiwe ku Gisenyi, hariya bita Rubavu, basigaye bita Rubavu, ariko bakandika bati umugabo utaramenyekana yarasiwe ku Gisenyi cyangwa se yarasiwe Rubavu. Ariko hakaba ari mu gihe maze iminsi nkurikirana amakuru y'uko ntaramenya igihe byavugiwe, ariko ko Kagame yavuze ko umuntu wese uzanyura muri ibyo bise njiyapanya, muri ayo magambo ngo uwo ni adui. Umuntu wese uzanyura njiyapanya ni adui. Ayo makuru nzagarukaho rero kuwa kane, ariko sicyo nagiraga ngo yendo uvuge, kuko uwo nawe bamurashe uyu munsi, bavuga kuti n'abandi bakomeza gupfa bamurashe. Inkuru ibyo ari byose bayanditse uyu munsi, bashobora kuba bamurashe mu gitondo, ariko bakavuga ko ari uko icyo yazize ari uko ngo yanyuraga ahatemewe. Ibyo bikavugwa ngo yanyuraga ahatemewe. Ufite ubwenge wavuga yuko hari umuntu warasiwe ahantu runaka, ibyo bigikurikirana, ariko kugira ngo wongereho ko yanyuraga ahatemewe, ni ukuvuga ngo icyaha yari afite ukavuga ko ari uko yanyuraga ahatemewe, ukamurasa gusa. Nta gushidikanya ko nabijyanisha n'ayo makuru batubwiye ko kubera gutinya ibitero bizava ngo muri Kongo bya FDLR, Kagame n'abashinzwe umutekano bavuze ko umuntu wese, kuko ubwo burenganzira bwo kurasa amasasa abaturage ntabwo bashobora kubukora, Kagame atavuze bati vi. Batabikoze baba bazi ko bazagira ikibazo cyo gusobanurira amahanga. Ariko nawe yabyemeye, ni ukuvuga ngo bose baba nk'abandi bati twese tuzemere dushirire hamwe, ariko twabyumvikanyeho. Umuntu wese mu magambo yavuze ko niba hari umuntu ukoresha izo nzira cyane cyane mu bice bya za Cyangugu na Gisenyi akanyura muri njiyapanya, uwo ni adui. Ni ukuvuga ngo abandi message cy'abavuze baba bacyumvise n'urusasu. Ariko Benoit, tutararenga tutarajya kuri iriya famille ya Rwigara, nagira ngo ubanze ukore reaction ari uwo mwana, ari uyu warashe uyu munsi, nk'uko twabivugaga mu kiganiro cy'ubushize. Abo bose nta handi mu Rwanda uretse kubivuga nk'inkuru ngo umuntu yarashwe, nta hantu uzumva paradema yabyamaganye, ntuzumva inzego zitegamiye kuri leta zabyamaganye. Bariya ba activist bahagurutse uyu munsi bakaba bariho batabariza uwitwa George Floyd, batazi uwo ari we, batazi niba azi n'u Rwanda kuri carte y'isi yarashobora kwerekana aho u Rwanda ruri. Nabo ntazi niba ushobora kubabaza ngo munyereke Minneapolis, Minnesota, bakubwira bati turahazi, cyangwa se dore kuri carte y'isi naha. Yewe reka tureke no kuri carte y'isi, tubwire na carte y'Amerika.
umbwire noneho kumva abanyarwanda basangiye ururimi basangiye umuco yenda bashobora kuba umwe ari mubyara wundi cyangwa se bavukana mu byakure ko bataziranye, urwo ni rukundo ki? Tuzarusobanura dute? Ni urukundo, ni ukubura ibyo bavuga bakajya kuvuga batereka tujye guteza ubwega, ni ibintu biri kuri trending nk'uko babyita mu magambo y'icyongereza kuri social media, noneho natwe reka tugende dufatanye n'abandi, noneho byajya gupfira ku mirari bati ibyamamare. Ni ukuvuga ngo abantu revedete, abantu b'abasitari mu Rwanda bazwi ku rundi, mu yandi magambo ashobora kuvuga ngo abavuga rikijyana. Ibyo byose ntawe ushobora gukopfora. Kuki no gutabariza uwo muntu w'umunyamerika batazi bidashobora kubatera ikimwaro? Uriya munyamerika yapfuye mu maboko ya polisi. Navuze ubushize abantu bamaze gupfira mu maboko ya polisi, sindi bubisubiremo, benshi cyane. Ariko noneho twe kujya kuri bose, nirengagize kuvuga ba Rwigara, nirengagize ba Gasakure, nirengagize kuvuga ba Munyengango, reka tuvuge Kizito Mihigo, umwe muri bo, icyamamare mugenzi wabo. Kubera iki batanavuze bati polisi, cyangwa ngo bajye kumena ibimodoka za polisi yenda bamamara, cyangwa bajye kuri Twitter, ariko bandika urwandiko collectively hamwe bavuge bati birakwiriye ko hakorwa independent investigation, birakwiriye ko hakorwa iperereza ryigenga, noneho habeho amashiraka inyuma, cyangwa se mutumare impungenge. Bajya kuvuga ubusa bavuga ku bya George Floyd bashingiye ku kibeno. Nagira ngo ukore komantere kuri bariya byamamare, duhite tujya kuri ya ngingo, nako kuri ya komantere yo kwa Rwigara, hanyuma tujye no kuzindi ngingo. Urakoze Jean Paul. Icyambere cyo eske ibyamamare ni bandi? Ibyamamare mu Rwanda ni bandi? Ibyamamare ikajya mvuge yuko mbere yo kuvuga ibyamamare hari abashinzwe kuvugira rubanda, babandi bafata imishahara, amafaranga mu misoro y'abaturage. Kuko ibyamamare ndumva ashaka gukoresha ijambo ariko rishobora kuba ryakumvikana nabi. Mu by'ukuri bariya ni abantu bitwa ngo abo byamamare ni abantu barimo bashakisha ubuzima. Ntabwo ari abantu umuntu yavuga ko bafite ibyangombwa bihagije bibemerera kuvuga ngo ibi birimo birava mu mbaraga zanjye, ahubwo ni abantu bashakisha ubuzima babikesha leta aho yaciye inzira kugira ngo nabo bajye kwirwanaho. Nibo babandi bumva leta yagiye muri ibi ngibi barangiza bakajya kuririmba, noneho leta ikagira ikimenamo cyangwa igafungura inzira, bakaza mu mahanga bakajya mu banyarwanda hirya no hino bagasaruramo dukeya. Nuko babayeho mu by'ukuri. Navuga yuko nta byamamare biri mu Rwanda, kuko n'ibyo byamamare akenshi wumva ngo biri mu Rwanda, wumva yuko icyo cyamamare kigeze hanze icyambere cyifuza gukora nko gushaka ubuhungiro kugira ngo gitangire gikore kwamamaza ibikorwa bye bya muzika cyangwa se n'ibindi benda gusa nabyo. Usanga rero ibyamamare mu by'ukuri dushaka kugereranya n'ibyamamare byo mu bindi bihugu ari nko gushaka gusebanya. Njye navuga ko ari gusebanya. Nta byamamare biri mu Rwanda. Bariya ni abantu bahari bashinzwe gukoma amashyi igihe leta ibabwiye ngo nimujye muri ibi. Kuko sinumva ukuntu icyamamare gishobora gufatwa kigatwarwa hano mu ngando ngo politike y'igihugu iteye, cyangwa noneho mu maze icyumweru 2, 3, 4, 5 ngo murigishwa gahunda ya leta. Ibyo byonyine si icyamamare. Ibyamamare tuzi ni ibintu bifite inkomoko y'ikintu umuntu yavuga ko ari umwimerere we, yarangiza akakibyaza umusaruro, abantu bakakimenya bakagikunda, noneho icyo kintu kigahora kizwimo yuko umuntu icyo kintu hari urugero ni nka Kizito Mihigo. Kizito Mihigo uriya ari icyamamare kuko n'ibyo yashoboraga gukora yabikoraga biturutse mu bintu karemano bye. Abandi rero ni ibintu abantu bameze nka basagihobe bari aho biciye aho bivuye bakaca aho ngaho. Bariya ntabwo ari ibyamamare. Kubavugaho rero umuntu akaba hari na titiri itari yawe, njye mbona yuko atari byo. Ngiye nkaba rero Jean Paul uzi kumbabarira kuri iyo ngingo kuvuga yuko ibyamamare nabivugaho. Mu Rwanda nta cyamamare gihari, kuko icyamamare twari tuzi cyangwa se ibyamamare
tuzi ibyinshi byafashe icyemezo cyo kudasubira mu Rwanda birakorera gahunda zabyo hanze kuko nabyo byananiwe. Ibindi byamamare bihari biri mu Rwanda nta bihari, abahari ni babandi bakuma amashyi kugira ngo bwire cyangwa buke kabiri, cyangwa ejo FPR niko igikorwa runaka bazamutware muri Guma Guma, njya numva ngo Primus Guma Guma, niba ari Primus Guma Guma cyangwa ahandi, n'ibyo nubwo buzima bibereyeho. ndagira ngo utaza kwibagirwa komantere wari watangiye gukora kuri uriya muryango wa Rwigara. Ndayikomereza icyo rero giteye isoni kinababaje ni ukugira ikintu cyitwa inteko ishinga amategeko. Inteko ishinga amategeko ni ibiraka, ni abantu bagiye gukorera ibiraka, ntabwo ari abantu baje kuvugira rubanda. Kuko reka muri ikintu cya mbere Jean Paul, kuvuga umuntu wapfuye tubabaye gutya, n'ejo tukazongera tukavuga umuntu wapfuye ngo komisiyo y'abadepite ibiki n'ibiki. Ndakubwiza ukuri ko kugeza ubu ngubu u Rwanda rwaragendesheje, rufite akaga, ruri mu bibazo bikomeye cyane kubona umubare w'abanyarwanda bamaze gupfa. Ahubwo aha niho nsubira inyuma noneho nkagaruka ku ruhande rwacu, aba bitwa yuko batavuga rumwe na leta bari mu mahanga. Ujya kumva ngo habaye inama zo guhuza ibiraro, sinzi ngo niba ari uguhuza ibiraro niba ari amateme, mbere yo guhuza ibitekerezo byo gutabariza abanyarwanda. Ese amasasu u Rwanda rugura ntayo kwica abanyarwanda? Ntabwo amasasu aza muri kiriya gihugu cyacu. Ibintu bikwiye gusobanuka ngo isi imenye amasasa agurwa n'u Rwanda nayo kwica abanyarwanda, nayo ni impano itangwa n'ibihe bihugu kugira ngo abanyarwanda barare bicwa ku manywa na nijoro. Urimo uravuga ngo ejo uzakora ikiganiro cyangwa ejo bundi uzakora ikiganiro kirebana n'abantu bishwe, noneho nako ngo n'ijambo Kagame yavuze ngo abaciye muri panya ngo bagomba kwicwa. Ahubwo hari hakwiye kubaho uburyo bwo gusobanura no kumenyekanisha amasasu aza mu Rwanda nayo kwica abanyarwanda cyangwa bigomba kugenda gute. Ibyo abantu bagomba kwicaraho bakabiganira, bakicara barangiza bagasohora amatangazo bakamagana bino bintu ku mugaragaro. Kuko kugeza ubu ngubu dufite ikibazo, abantu bafite ubwo bushobozi bwo kuvugana igihe nawe n'abandi bantu bari ku ruhande. Abo bantu rero bari ku ruhande, ndavuga abantu bo mu mahanga, usanga icyo bagamije ari ukukuza ishyaka, izina ry'ishyaka, cyangwa gukuza ibikorwa by'umuntu ku giti cye ngo njye navuze. Njye mbona ahubwo abantu bakwiye guhuza, gusobanura abanyarwanda bicwa, baraswa. Turagenda tubigarukaho kuko nigeze kumva mu byo wavuze, harimo n'umuntu witwa Ingabire, harimo na Ntaganda mbere, turaza kugenda tubigarukaho. Kuki abantu bahuzwa no gushyira hamwe amashyaka n'amazina aho gushyira hamwe kugira ngo basobanurire amasasu yica abanyarwanda impamvu atagomba guhagarikwa? Kuki icyo kintu kitagomba kuganirwaho? Kuki hataba uburyo bw'abantu amashyaka arenze 70 hanze adashaka kwicara kuvuga urupfu, kuko abadepite bo bananiwe, nizo ntumwa za rubanda itegereje opposition. Yewe ndabona ko mu by'ukuri kuvuga ibyamamare cyangwa kuvuga inteko ishinga amategeko ubu twari dukwiye kubishyira ku ruhande, ahubwo dukwiye kuvuga ngo opposition imaze iki, ishinzwe iki, ese kugeza iyi saha imyaka imaze muwe musaruro imaze kugeza ku banyarwanda nibura abantu bayishimira? Ni zero, kuko kugeza ubu abantu barapfa. Turaza kubigaruka nitugera ku kibazo cyabaye Ingabire. Reka rero wenda mbe ndezimye aho ngaho, ariko mbabare kuba ntacyo uvuze ku byamamare. Nta byamamare biri mu Rwanda, basa gihobe bishakira indamu, ubuzima bumeze nabi, ibintu birakaze. Abo rero nibo baragenda babona akantu kubise gutya mu kanya gatoya bakajya ku mbuga, nuko bya binyamakuru bikabura ibyo byandika bikavuga ngo byamamare. Mu Rwanda nta byamamare bihari, bihangane. Nagira ngo mbabwire yuko bari hariya kugira ngo gusa bapromoting amaraso ya Kigali y'u Rwanda, abantu bakomeze bapfe, bapromoting ibi kuko byonyine kwirengagiza urupfu rwa Kizito ukajya ku promotinga umuntu wapfuye muri Amerika ni ikigaragaza yuko wowe ibyo urimo utabizi, ahubwo ushinzwe gusiga irangi ahantu hamenetse amaraso, noneho ugashyiraho irangi ry'umweru kugira ngo abantu bayobe bavuge ngo ahantu n'umweru kandi mu by'ukuri hari amaraso arimo ataka. Ibyo rero abo byamamare nta byamamare biri mu Rwanda, kimwe n'uko abashinzwe kuvugira abanyarwanda bitwa ngo n'abadepite nabo ari abantu umuntu yavuga ko ari abakomisiyoneri bibereye mu nteko. Rero ngarutse kuri icyo kintu
cya Rwigara ndabizi neza yuko ntagushubije uko wabishaka cyangwa se ushobora kuba unyuzwe, ariko niyo myumvire yanjye. Reka nikomereze ku kibazo cyo kwa Rwigara. Jean Paul, ikibazo cyo kwa Rwigara, kubasenyera, kubagirira nabi, nabyo birimeze nk'ibindi birimo bikorwa hirya no hino mu Rwanda. Banyahehe, uriya musaza Rujugiro, ni benshi, n'undi witwa kwa Mirimo, abo abantu barimo barasenyerwa. Reka nkwereka akantu kamwe gato Jean Paul nkiri kuri iyo ngingo. Hari ikintu wavuze kirebana n'irahira rya perezida w'u Burundi. Reka tuvuge uyu munsi, Imana imbabarire, ni igitekerezo ntabwo mbyifuza. Nk'ubu perezida w'u Rwanda apfuye aka kanya, uzi ikintu cyaba cyakurikiraho? Kurasana, kwicana, abantu bashakisha amafaranga muri FPR. Nyuma y'ibyo ngibyo, reba Gatogo, ibibazo rwaserera FPR yahita yinjiramo. Icyaba gisigayeho rero nta kindi, nawe no gutegereza ati okay, nibicane barangiza, hasigaye dutangiye twefuse ibyacu. Abo bantu bose igihe bazabona ubutabera bwigenga, bugasubira inyuma bukagenda bukavuga bati uruganda rwo kwa Rwigara rwatejwe cyamunara mu buryo butemewe n'amategeko, uyu muntu agomba gusubizwa ibiki kandi agahabwa n'ibikiza akababaro. Ntekereza ko mbere na mbere abagize uruhare kugira ngo leta yinjire mu manza zishobora kuyihenda, kuko abo bose baca imanza n'ibindi bizakurikiyeho barakemwa. Ni ukuvuga ngo tuzaba twinjiye mu kindi kibazo cy'umuntu waguze urwo ruganda tutazi, wenda wagaragaye hariya, wenda kandi yatumwe ibyo bitezwe cyamunara. Ibi ngibi abantu babyumve, ndabizi yuko abantu bakurikira bino biganiro. Umuntu wese mu muryango wijandika kwitwa yuko agiye kugura bino bintu, ikintu cya mbere, iryo zina rizaza mu bantu bagomba guterezwa cyamunara ibintu bye, kuko yemeye gukoreshwa amakosa. Icyo ni kimwe. Icya kabiri rero, aricyo navuze mvuga ngo perezida w'u Rwanda nk'ubu aramutse abaye nka perezida Nkurunziza agapfa, ibintu bakabirwaniramo, nanone babandi babirwanira ni ukuvuga ngo ibintu bya FPR bizaza kugira icyuho cya bya bintu. Ibi rero nubwo ari ikibazo kiremereye, nubwo ari ikibazo kibabaje ba nyir'ubwite bitwa yuko basenyerwa, ariko aba bantu imari zabo ziracyabitse, zirahari. Ibi ni itegeko, kuko amateka agaragaza ko u Rwanda rwacu kuva rwagira abayobozi batandukanye, amateka yagiye yisubiramo. Ntabwo rero ubu butegetsi buriho bw'u Rwanda aribwo buzarangirana n'isi ngo byitwe ko isi irimbutse burangiranye nayo. Ibishoboka nk'uko byagendwa rwose, umwana w'umuntu afite igihe cyo kubaho, kandi ukoresheje analyse, ukoresheje ubwenge ukareba ko ibintu biza n'uko bimeze. Kugeza ubu u Rwanda ntirurimo rutegura abayobozi b'ejo hazaza, abari, kuko ugiye kureba ubu buryo FPR ikora n'uko iteye no kwiyamamaza kwa leta kwa perezida w'u Rwanda muri gahunda ze, iyo witegereje ubona ko nta plan ihari yo guhererekanya ububasha cyangwa uyu muntu uzasimbura perezida uriho. Bivuge ko rero tugize ibyago uyu munsi perezida agapfa by'impanuka, tukaba duhuye n'akaga, ariko uko byagenda uko ariko kose bizarangira icyitwa imari zose za FPR ziteshwe cyamunara, zijye gusubiza ibintu abanyarwanda bose bambuwe bagasenyerwa. Gusa icyo nakwisabira abanyarwanda bumva ibiganiro nk'ibi ngibi ni ukubika press, kugaragaza impapuro zabo, ariko ibi ngibi ndabizi abanyarwanda barabizi. Ibi ni byo Rujugiro yigeze kubwira leta y'u Burundi, ngira ngo igihe runaka nzibuka mwambuye amazu yati nimushaka niba ari Burundi sinzi ngo bayashyire kuri ngo mureke yubaka, nashyiraho amapine muzamuguze. Ikintu nk'icyo tekereza ko rero ibyo byose biriho bijyanye no gusenya uruganda rwo kwa Rwigara, abanyarwanda twarabyakiriye. Ntekereza ko n'umuryango wo kwa Rwigara wamaze kubyakira, ariko uko bizagenda uko ariko kose, amateka yigisha abayobozi b'u Rwanda ko abantu bamaze guhunga muri 1994 baragera mu mashyamba ya Kongo,
amazu yabo yose asigaye muri Kigali y'abantu bayinjiramo, ibizu binini abantu byose barabifata. Icyakurikiyeho abatangiye kugaruka umwe akaza ati ngende mushiki uriya wizu uriya mugabo wari ufite iriya nzu hariya runaka, twereka ibyangombwa bigaragaza. Abo bantu batangiye gusubiza ibintu byabo. Niyo rero kwandikira haba hasigaye umwuzukuru, ibintu byabo bazabibona kandi bazabona n'inyungu yacyo. Jean Paul rero icyo navuga kuri iyo ngingo ya muntu atinda, nagira ngo nkubwire ko mu by'ukuri leta y'u Rwanda ibyo ikora byose ibikora ariko izi neza yuko abanyarwanda bazasubizwa ibyabo, bitandukanye wenda n'uwapfuye gusubizwa ubuzima, ariko imari zabo zizagaruka. Ndabizi hari aho kandi rumwe leta izayihenda, ariko ku rundi ruhande ababigizemo uruhare bose bazabyishyura. Bakoze. Ndagushimiye Benoit. Aho ngaho rero dusoreze kuri iyo ngingo, kandi nko nabivuze ijyanye n'iby'uruganda rwa PTC, hari amakuru ndimo gukurikirana ko Kagame n'umuryango we barimo bashaka kubaka uruganda rw'itabi rushingiye ku busahuzi bw'ibikoresho bavanye ku ruganda rwa Rwigara, ariko ntabwo nabonye umwanya uhagije wo kugira ngo nkore contact, noneho nzabibabwire nako mbibabwire mbivuye imuzi. Ariko ku wa kane ndabibasezeraniye ko ndizera ntashidikanya ko nzabona akanya ayo makuru nkayabatohoreza. Ariko rero mbere y'uko tuza kuganira, reka mbanze yenda nkurikizeho iyi ngingo y'isakwa ryo kwa Ingabire ndetse no kwa Ntaganda Bernard. Ariko mbere yuko tubijyaho tubanze twifashisha aya majwi ya VOA kuri mikoro ya Eric Bagirubusa, maze tugaruke kuri nta byinshi tubivugaho, byinshi birisobanura, ariko turabigarukaho nyuma y'iyi audio. Amakuru y'ibiyaga bigari tuyahere mu Rwanda. Urwego rw'ubugenzacyaha rwongeye gusaka mu rugo rwa Victoire Ingabire, umuyobozi w'ishyaka Dalpha Umurinzi, no mu rugo kwa Maître Bernard Ntaganda, umuyobozi w'ishyaka PS Imberakuri. Aya mashyaka yombi ntavuga rumwe n'ubutegetsi kandi ntaremerwa mu mategeko y'igihugu. Mugenzi wacu Eric Bagirubusa araduha inkuru irambuye. Kuva ku mugoroba wo kuwa gatandatu w'icyumweru gishize nibwo amakuru yatangiye gucicikana ko mu ngo z'abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda inzego z'umutekano zari ziri kuhasaka. Aho ni kwa Madame Victoire Ingabire Umuhoza ukuriye ishyaka Dalpha Umurinzi, ndetse no kwa Maître Bernard Ntaganda washinze ishyaka PS Imberakuri kugeza ubu ryacitsemo ibice ritavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Mu kiganiro na Bwana Jean Mahoro umuvugizi wa Dalpha Umurinzi yemereye ijwi rya Amerika koko Ingabire yasatswe kandi ko bamutwaye ibikoresho by'itumanaho hafi ya byose n'ibindi. Ahubwo natwe twabibonye itangazamakuru twumva impamvu bavuga yuko baje kumusaka. Ntabwo bababwiye impamvu bamusaka? Ngo ntabwo bayisobanuye. Batwaye telefone zose ziwe n'izabo bari kumwe mu rugo, batwara mashine, laptop, batwara amadosiye y'urubanza rwe ndetse banatwara n'amadosiye y'abarwanashyaka. Kuri Maître Bernard Ntaganda we avuga ko ibyabaye bitari bigambiriye gusaka gusa. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda badukurikira ko ibyabaye atari isaka, ahubwo nitera ubwoba tumenyereye ishyaka rya FPR. Icyo bakore ni babanje kumena urugo, burira urupangu, bafungura ku ngufu, baca ingufuri ku rugi rwo ku marembo. Sinzi rero ibyo ngibyo umunyabyita ko ari isakwa, kuko ibi byo kurira urugo tuzi ko bikorwa n'amabandi n'abajura cyangwa se abicanyi. Maître Ntaganda nawe avuga ko inzego z'umutekano zatwaye ibikoresho byose by'itumanaho. Navuga nka mudasobwa, batwara amatelefone, batwara za flashe, batwara kuma kitwa router kamfasha kubona network n'ibindi bikoresho. Ariko bigaragara ko atari byo bari bibanzeho gusa, ahubwo banatwaye n'ikintu cyose cyitwa agapapuro kanditseho kose mu rugo baragatwaye, ariko bakibanda cyane kwitwa udupapuro tw'abantu dukorana cyane abantu bo hanze. Tuvugana n'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB, Madame Marie Michel Umuhoza yavuze ko aba bombi koko basatswe, avuga ko hari n'abandi bari gusakwa. Mu bikorwa by'iperereza hari igihe biba biri gukorwa bikaba ngombwa ko hakorwa n'ishyaka, nibyo rero biri gukorwa. Hari ibyaha mu bakekaho? Kugira ngo ishyaka ribeho hari amakuru y'ubugenzacyaha biba bifite ku iperereza riri gukorwa ku muntu witwa Munyabugingo Gaston. Yego. Rero iperereza riri gukorwaho
bigaragara bikeneye ko habaho n'isaka ahantu hatandukanye, ndibaza ko atari kwa Ingabire gusa cyangwa kwa Ntaganda gusa, hari n'ahandi. Mu bitangazamakuru byegamiye kuri leta byari byatangaje ko Bwana Gaston Munyabugingo ukorera mu Minisiteri y'Uburezi ariwe wabaye imbarutso y'iri sakwa ku banyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi, kuko ngo yafashwe agerageza gutoroka igihugu ajya kwifatanya n'imitwe irwanya leta. Aha ngo yari yoherejwe na Madame Victoire Ingabire. Umuvugizi wa Darufa umurinzi we agashimangira ko Ingabire ntawe utemerewe kuvugana nawe. Gaston Munyabugingo ubundi ni umuyoboke w'ishyaka rya FPR, ni umuntu wari usanzwe afite icyizere. Ikindi yari perezida wa FPR muri mbere. Ni ukuvuga ngo uwo muntu urumva mu by'ukuri ntabwo yari asanzwe ari umuteroriste. Nibaza ukuntu yaba umuteroriste kubera ko noneho ari uko famiye yiwe igiranye imigenderanire na perezidante w'ishyaka Darufa umurinzi. Mbese kwegera Ingabire cyangwa kuvugana nawe bihita biguhindura umunyacyaha. Ingabire nta muntu avangura, yemerewe kugira inshuti, yemerewe gusurwa, nta mupaka ntarengwa w'abantu bagomba kuvugana. Gaston Munyabugingo ntacyo bavuganaga kidasanzwe. Twavuga ko kwa Ingabire ubu ngubu hameze hate? Kwa Victoire Ingabire haratekanye, nta kibazo, ni amahoro. Mu bindi abanyapolitiki bavuga inzego z'umutekano zatwaye harimo amafaranga. Ayatwawe kwa Ingabire ntitwabashije kumenya umubare wayo, ariko Maître Bernard Ntaganda we avuga ko bamutwaye miliyoni 1,78, akavuga ko bagamije kumwicisha inzara. Umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha akavuga ko ntacyo yabivugaho. Ibyo avuga ntacyo twabivugaho, ariko baramutse nayo mutwaye. Ikiza nuko abari gusaka mu buryo bwemewe n'amategeko, ibyatwawe ibyo ari byo byose ibidakenewe bigasubizwa ba nyirabyo. Kuri Gaston Munyabugingo ngo arakekwaho ko yaba yaragiye koherezwa na Ingabire mu mitwe y'iterabwoba ndetse n'abandi. Ibyo byose bizagaragazwa n'ibizava mu iperereza. Mu gihe twasuraga Maître Bernard Ntaganda i Nyamirambo aho atuye, hari nka saa 5 zibura iminota 10 twabisikanye n'imodoka ya RIB pick-up yo mu bwoko bwa Volkswagen yari ivuye kwa Ntaganda irimo abantu babiri. Ntaganda yemera ijwi rya Amerika ko bari baje kumusaba password cyangwa ijambo ry'ibanga rya email akoresha kugira ngo binjiremo barebe ibiganiro agirana n'abandi bantu. Yavuze ko inzego z'umutekano zamumenyesheje ko akekwaho ibyaha by'iterabwoba no guhungabanya umudendezo. Ibyaha bisa n'ibyo yafungiwe mu 2010 ubwo yashakaga kwiyamamariza gutegeka u Rwanda. Namubajije niba bitamuteye ubwoba kumva ko ashobora kongera kwisanga mu buroko. Ntaganda ati, njyewe urugo rwanjye narwubatse muri gereza. Niba rero umutimanama wanjye numva ko urugo rwanjye narwubatse muri gereza, birumvikana ko nta bwoba mfite namba bw'uko nafungwa. Mu minsi ishize nibwo Bwana Vena Abayisenga wo muri Darufa umurinzi yaburiwe irengero, aho ngo yari yagiye kugura amayinite ya telefone. Mu bihe bitandukanye kandi abanyapolitiki bari gusakwa bombi bakunze kumvikana batarya umunwa mu kunenga imyitwarire y'ubutegetsi bw'u Rwanda imbere y'icyorezo COVID-19, bavuga ko bugamije kwicisha rubanda inzara. Bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali. Beno rero urabiyumviye nabivugaho ari amajwi ya Ntaganda Bernard ndetse n'ibyo bavugaga. Nasomye ikinyamakuru cyitwa Taarifa ni ikinyamakuru cy'inzego z'umutekano, cyandikaga kivuga ko ngo mu by'ibanze babonye amakuru y'ingenzi, mbese gushaka kwerekana ko ibyo bakoze byari bifite impamvu ndetse ko batahushije, ngo babonye mu magambo y'icyongereza ngo valuable information, amakuru afite agaciro cyane. Icyo ni ikinyamakuru ariko kiriho kiravuga ko hari ibyabanje. Umuvugizi wa RIB nta kintu aravuga, ariko uyu aravuga ko babonye ibintu byiza, information z'agaciro kuri Ingabire ndetse na Munyabugingo na Ntaganda sinibuka neza niba ariko nawe bamuvugaga, ariko kuri Ingabire byo narabibonye. Kuri iyi nkuru ntabwo Ingabire ari umuntu mushyashya, nta kintu twavuga ngo twifashe ku munwa kubera ibyabaye. Uyu mudamu yatotejwe ku 2010 kugera uyu munsi, yavuye muri gereza bavuga bati ubu yabaye igikange nta kintu azakora, ariko Ingabire aravuga ati n'ubundi urabona mudamu nta nubwo ari kumwe na famiye ye, ari wenyine yagiye gukora ibintu by'ubwitange, yagiye
guharanira kuba umukuru w'igihugu, ariko inzira yaciyemo ni inzira y'umusaraba nk'uko babivuga, n'uyu munsi agicamo. Nta kintu cy'igitangaza mu byo twumvise hariya, kuko biriya bintu ntabwo ari ubwa mbere byaba bibaye. Yewe reka nze noneho jyewe mvuge ko ibyamufunze mbere ntabwo biremereye nk'ibyo avuga muri uyu munsi. Ni ukuvuga ngo kujya ku rwibutso rwa Gisozi akavuga ko ngo hari n'abandi batibukwa, ntabwo nemera ko aricyo kintu cyatumye bamufunga ni strete yo kwiyamamaza. Baravuga bati reka tuze tumufunge kubera yuko ashaka guharanira umwanya udaharanirwa, nk'uko byabaye kuri Diane Rwigara, nk'uko byabaye no kuri Ntaganda Bernard, umunyapolitike wese, André Kagwa Rwisereka bakamuca igihanga. Ni umuntu waciye muri iriya nzira wese yagiye ahura n'akaga mu nzira zitandukanye. Niyitegeka, Dr Niyitegeka, Pasiteri Bizimungu, abantu bose bagerageje kuvuga ko bashobora kureba ku ntebe y'umukuru w'igihugu. Ni ubwami ntibibaho kuvuga ngo amagambo Madame Ingabire avuga kuri Facebook, amagambo yamagana akarengane kuri za Twitter n'ahandi. Ubu nibwo nibura mbere ho bamufatiranye na mbere ataranagira n'icyo avuga baramutwara. Ubu nibwo abaturage bamuzi. Ariko Kagame ntabwo ariko yabitekerezaga. Bari bazi yuko azava muri gereza akaba igikange ntazongere no kugira ikintu avuga. Yewe yabiciye n'amarenga aravuga ati n'abo bantu babeshya ngo sinabababariye, nta mbabazi nabahaye, ati ndabumva sinabasubiza no muri gereza mbishaka, kubera ko nta cyaha bagomba kuba bafite. Bigomba kuba gusa ari ubushake bwa Kagame kugira ngo inzego ziyita ko ari iz'umutekano, ariya mabandi, nk'uko Ntaganda yabivugaga, nk'uko Evode yabivugaga, ayo mabandi yuri rugo agende ajye gusaka umuntu, nta cyaha kimwe na kimwe yakoze uretse kuvuga ko ubutegetsi bwica, burenganya, ko bikwiriye guhagarara. Kandi ibyemezo nako evidence, ubuhamya buhari. Haravuga ati Bonaventure ari hehe, ati Kanaka ari hehe, Kanaka ari hehe, akavuga amazina y'abantu be bamaze kuburirwa irengero, nta perereza rishobora gukorwa. Aho kugira ngo bavuge bati turiho turakora iperereza, bagahita ahubwo bavuga bati reka tuzi tugusake, noneho yindi izo computer nitumara kuzitwara tuzongere turebe aho uzongera kuvugira. Kuko ubu yongera gutunga telefone bazajya bagenda bayitwara ngo bagiye gushaka nako ubuhamya bwo mu rukiko, bati turebe aho azongera kuvugira. Turimo turakurikirana, hari ibyo turimo gukurikirana. Ubwo se Gaston ufunzwe murashaka kumbwira ko ubu ngubu batarimo bamutamika ibyo azavuga? Ubwo bavuze ngo yaragiye ngo twamufasha atoroka, ubwo nyine baramutoteje arabyemera. Ushobora kuba avuga tubagiye kungira nka Kizito Mihigo. Benoit, kuko igihe dufite itariki ni cyane, reka nguhe nawe umwanya, inkuru warayikurikiranye, ufite nawe ko wayumvise, ufite uko wabitekereje, ni komantere zawe Benoit, ijambo ni ryawe. Urakoze Jean Paul. Ntabwo nabura ikintu uvuga kuri iki kintu, ko nari navuze ko tuza kukigarukaho mu nkuru zatubanjije nyine zivugwa ubugizi bwa nabi bukorerwa abanyarwanda burimo kubica. Igihe ikintu navuga ku byerekeye Bernard Ntaganda na Madame Ingabire Victoire, navuga ko mu by'ukuri ishyaka riri ku butegetsi ariryo FPR, sinzi niba ariyo slogan yaryo cyangwa se yaba ariyo politike bashyize imbere yo gukomeza kwibera muri ibi, guhora bafunga bica. Sinzi niba aricyo kintu bahisemo. Niba aricyo kintu bahisemo nabi cyane, kuko
ibi ni byo bigezweho, guhora bafunga, iperereza ridashira, kurasa ku manywa y'ihango, kwica, kugira gute. Ibi bintu sinzi niba ari ibyo FPR yahisemo. Niba byari babihisemo rero, bahisemo mu by'ukuri ikintu kizatugirira ingaruka zikomeye cyane. Nabagira inama y'uko bahindura umuvuno, bagahindura ibintu kuko biroroshye cyane. Biroroshye kumva icyo abantu basabwa. Ntabwo bihindura imishahara, ntabwo bihindura igihugu uko kiri, ntabwo bihindura imibereho y'abanyarwanda, ahubwo byongera ituze mu gihugu, ibintu bikagenda neza. Nabagira inama yo guhindura ibintu kuko ibi bintu bizadusigira ibibazo bikomeye bitazatworohera cyane pe. Ariko nanone niba bahisemo gukomeza kubikora gutya, ntacyo nibakomeze bakora uko bagomba kuba babikora gutyo. Ariko bumva ijambo ntaganda babwiye ati yewe inzu yanjye iwanjye nateguriyeho kuba ntahari muri gereza. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo niba atari muri gereza ni gupfa, yiteguye gupfa. Kuki umuntu apfa? Kuki umuntu ahitamo kuba muri gereza kandi ataribandiye, atari umwicanyi? Kuki icyo kintu agihitamo? Nicyo mbaza FPR. Kuki aba bantu bababwira gutya? Kuki muticara ngo mukoreshe ubwenge? Kuki habaye imishyikirano yarusha? Kuki habayeho kwicara abantu bakavuga bati se hakorwa iki kugira ngo ibintu bigende neza? Ese abantu bahitamo guhora mu manza gusa kuva kwa mbere kugera ku cyumweru? Ubu se ko turimo tuvuga Kizito, tuvuga n'abandi bagiye bicwa, niyo nzira mwabonye gukemura ibibazo guhora tuvuga bapfa? Ese mutekereza ko kuva muri 1994 u Rwanda rumaze kujya mu maboko y'inkotanyi ibibazo byakemutse bishingiye gukoresha ubwo buryo bugahite, kwica, gufunga, kunyuruza? Ariko noneho byahumiye kumera kuko nk'uko Jean Paul arubivuze, Ingabire yafashe icyemezo cyo kumanuka, hari n'abandi bazafata icyemezo cyo kumanuka vuba. Ubu muzahora mufunga, muzahora mwica, kuko u Rwanda ni urw'abanyarwanda. Niba atari jyewe umwana wanjye, niba atari umwana wanjye ni umwuzukuru wanjye. Ibi bintu nibyo twahisemo. FPR ni iki? Muhisemo kuba mu buzima bugahise kuva kuwa mbere ku cyumweru, muhora mukinika mukinjira mu mazu y'abantu mukajya mwarangiza kubasanga mukitwaza ngo mubonye ibimenyetso simusiga, mugaterura amafaranga y'abantu, mugaterura mwarangiza mukanakora ngo nibabaye pasipoti mujyane. Bibaho koko? No, ntabwo agenda mbyumva. Reka ngaruke kuri cya kintu kimwe nigeze gusaba. Jean Paul hari ijambo nshinzwe karengeze kuvuga uti ndimo ndatohoza ibirebana n'uruganda rwo kwa Rwigara, kuko ibikoresho bimwe n'ibyo hari uburyo namaze gutangira kumenya amakuru ko bishobora bimwe gukoreshwa mu ruganda rw'umuryango wa Kagame nawe, kugira ngo bazashyireho uruganda rwo gucuruza itabi. Ni ukuvuga ngo ni amakuru ufite ariko utaratangaza ofisiyeli ko ibyo bintu bihari. Nanjye ndagira ngo nisabire abantu bo muri opozisiyo, tujye dukora ibintu nta kubuka, dukora ibintu kinyamwuga kandi bigamije kugira icyo bihinduraho. Hari petisiyo yasohotse ejo bundi, nivuze ko numva ari ngombwa. Petisiyo abantu bayigize ibyo byose abantu mu opozisiyo, ariko iyo petisiyo ukuntu iteye yonyine irasenya opozisiyo, kandi mu by'ukuri isa n'ivugira Benayi Ntaganda, ikanavugira Ingabire. Reka mbivuge gutya, kaneruwe mbivuge kuko ninabivuga ikindi gihe bizakorwa. Ifu gukora ibintu kinyamwuga. Iyo petisiyo irasaba yuko Ntaganda na Ingabire bagomba gufungurwa. Ntabwo abantu bafunzwe, ahubwo hafunzwe ibikoresho byabo. Ni ukuvuga ngo natwe ubwacu opozisiyo ntituricara mu mwanya wo kuvuganira abantu bantu, ntituricara mu mwanya wo gusobanura ibintu, kuko nurangiza gutanga iki kirego, ikintu cya mbere ibinyamakuru mpuzamahanga bizajya kureba iyo petisiyo bizasanga turasaba ko Kagame arekura Ingabire bihutirwa nande. Ariko ntabwo abana abantu bafunzwe, ahubwo hafunzwe ibikorwa byabo, kuko n'ubu turimo turabumva kuri radiyo. Icyo bazakitukubitisha, kandi badukubitisha babone ko turimo dusasa igihe tutaza aho twerekera. Nagira ngo mbasabe ko opozisiyo nimujya mujya gufata ibintu mujye mubanza mu bicukumbure. Niyo mpamvu Jean Paul yigeze kubwira ngo
ndashima ko wavuze uti amakuru ntarabona yajyanye cyangwa se ndimo mfukumbura ifu gukora ufitiye preve ukavuga iki kintu ndagikoze nawe ukora iki kintu kigiye mu nyandiko zizasohoka hanze hari igihe usanga tugikubitishwa ni ukuvuga ngo iyi petisiyo nigera ku bantu bakomeye bagahamagara Kigali ariko batari abantu ntabwo bafunze twe tugaruka inyuma tugaragare ko nta kigenda nk'iyi kuri iyo ngingo rero oya binatume n'ikindi gihe bishobora gutuma hari nk'abantu bashobora kubikora kuri publicity biganatuma ikindi gihe wanatabariza umuntu bakavuga ngo niba banabarizi kandi mu by'ukuri ugenda ikindi gihe ubwo bagombaga kuba bari batabariza mu kuri ariko noneho ni byiza ko hari ibintu nk'ibyo cyane cyane ko biroroshye no kubiverifiya ni uguhamagarana hagati yacu abantu bakamenya ukuri kw'ibintu kandi biroroshye kuko iriya nyine umugani wo gushyiraho sinyatire bishobora gutuma credibility y'umuntu nyine yangirika kandi atari ngombwa rero nkiri kuri iyo ngingo mu by'ukuri turatakaza igihe opozisiyo kuko nibyo natangiye nkivuga hejuru ngo ndaza kubigarukaho turatakaza igihe ndaguha urugero rundi ejo bundi nagiye kubona mbona Union Européenne itanze amafaranga ihaye inkunga u Rwanda ni byiza ko abanyarwanda bagomba kubona amafaranga ariko ayo mafaranga kuki asubira inyuma akajya kwica abanyarwanda ayo mafaranga atangwa twarangiza ni byiza agenda ashaka inkunga ziboneka mu gihugu ariko inkunga zishobora kuboneka zijya kwica abanyarwanda ni inkunga nyabakizima ziki igihe rero kirageze n'ubwo opozisiyo cyangwa se twebwe opozisiyo habeho kujya kubaza Union Européenne tunayimenyesha tunayandika tuvuga ngo impfu z'abanyarwanda muzifitemo uruhare kuko ni mwebwe muri bo mutanga financement yo gushyiramo gasoil essence yo kujya guhiga ntaganda ngo abahe password natayibaha bamwice ni mwebwe muri bo mutanga amafaranga kugira ngo bice abo basirikare barimo babona ayo masasu kujya kwica abaturage ayo mafaranga aturuka hirya no hino mwebwe opozisiyo cyangwa se twebwe opozisiyo turakora iki kugira ngo tujye kumenyesha bano bantu yuko ibyo barimo bakora barimo bahemukira abanyarwanda turimo turakora iki kugira ngo u Rwanda ruhamagarwe gusobanura impfu z'abantu guhoza ku nkeke abanyarwanda turimo turakora iki turashaka kuguhuza ibiraro gusa kugira ngo tugire izina niduhuze umugambi wo gutabariza abanyarwanda dusabe isi yose kumenya kuko aba bantu n'abacuruza aba bazungu baracuruza bo barashaka amafaranga nta kindi ariko nitumara kubataka kubabwira ngo amafaranga murimo mutanga mwebwe muri ibi bikorwa runaka abanyarwanda bahaguruka nk'uko abantu barimo bakora imyigaragambyo hirya no hino ku isi bamagana iryo vangura ry'uruhu mu gihugu cya Amerika hirya no hino ku isi yose haba muri Afurika i Burayi n'ibindi migabane y'isi yuko natwe abanyarwanda igihe kigera tugahaguruka tukajya kubaza iyo miryango mpuzamahanga impamvu ikora ibyo bintu byaba na ngombwa tugatwara n'ubutumwa kuri za ambasade z'u Rwanda tuzimenyesha tuti hari ikibazo icyo kibazo turasaba ko yuko mugitwara mu Rwanda mukamenyesha abantu ko bakwiye guhabwa uburenganzira bakwiye nk'ikiremwamuntu nkaba rero ngiye nisabira mu by'ukuri cyane cyane abantu bakorera hanze y'amashyaka ya politiki nibashyire hamwe kugira ngo basabe amahanga atabara abanyarwanda niba atashoboye kubatabara nareke gukomeza gufinansa ibikorwa byo kwica abanyarwanda nicyo kintu numva nagerageza kuvugaho Jean Paul reka ntabwo ari gito kandi urakoze cyane Benoit nkuru ntari butindeho ya kurahira kwa perezida watowe generale Ndayishimiye Evariste kubera ko izaba kuwa kane umusibo ejo kandi akaba ari umunsi nsanzwe mfite ikiganiro cy'ingaruka cy'umweru cya uyu munsi na Jean Paul nkaba rero munsi na JP nkaba rero ntabwo ndi bugire icyo nkivugaho ngitindaho kuko tuzakiganiraho mu biganiro byacu bizaza nkagira ngo dusoreze ku nkuru uretse gusa kubararikira amakuru mashyashya azaba avuye mu gihugu cyacu cy'abaturanyi b'u Burundi
muzakurikirana rero uko umuhango uzaba wagenze, ni byinshi bizaba byawuranze bitari ibyo yenda gusa mwumvise ku makuru yo mu maradiyo. Iyo inkuru nako ngira ngo nsorezeho cyangwa nari nabateguje ni inkuru y'isano nkunze kwita RPF rupfu. Hari abigeze kunyandikira bambwira ko nshobora kuba nibeshye, ni rupfu kubera ko izina ni ryo muntu, nta kindi bazanye mu Rwanda uretse urupfu, nubwo nabwo rwari ruhari ariko nabo baje barukwirakwiza cyangwa se barwongera cyangwa se barwimakaza. Rupfu rero ariyo RPF ikaba irimo gukomeza, mumbabarire nayo ngiye kwivanga, muri politiki ya demokarasi yigisha mumbabarire mbisegwiyeho cyane, politiki ya demokarasi yigisha mu Rwanda wagira ngo hari abandi basanze ari politiki nziza yo kwigana. Birababaje ko dushobora kujya ku iradiyo tugatukana tukavuga tuti Kagame umukandida umwe rukumbi, amatora y'abadepite yabaye bayafikisinze mu Rwanda, amatora y'inzego z'ibanze bayafikisinze. Bishatse kuvuga mbese ko uvuga uti Benoit niwe uzatorerwa hariya. Twabisetse kenshi cyane nabivuga no kuri Reddit, ukavuga ni kumva ushobora gufata umuntu uvuye Kigali mu Rwanda, muruna ko mu Kigali mu murwa mukuru, ukamubwira uti genda ujye kwiyamaniza mu karere ka Bugesera, niko uzahagararira RPF cyangwa se nako uzahagararira akarere ka Bugesera mu nteko ishinga amategeko, ariko uri umukandida wa FPR. Tukabinenga tukamara umwanya tukavuga ko ari nta matora aba mu Rwanda, kinyoma. Ubu hari uburyo bubiri bwo gushyiraho inzego z'ubuyobozi. Hariho inzego z'ubuyobozi zo gukora nomination cyangwa se kunoma, kubera yuko inzego za executive zishaka kwavansa cyangwa se guteza imbere ibikorwa byayo hatabayemo imbogamizi, ugashyiramo abantu wizeye. Ibyo bibaho akenshi bikorwa mu nzego za executive cyangwa se ubuyobozi bikorwa bushobora kuvuga ati iyi timu niyo nshaka gukorana nayo. Ariko niba ugiye kuvuga ngo reka dukore amatora, reka koko tuzajye dukora amatora, he kuzajya habaho iki kuvuga ngo ni amatora kandi atari amatora. Yes, birashoboka yuko hari nka kandidatire cyangwa se abashobora kwiyamamariza mu mwanya umwe rukumbi kubera ubuke bw'abantu biyamamaza, cyangwa se kubera intérêt zidahari, cyangwa se umuntu mbese kumva adashaka kujya muri iyo myanya. Ibyo nabyo birashoboka. Ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo mu myanya 7, yenda bari kuri YouTube bashobora kuba bariho bareba ibyo ndimo kuvuga, abantu kuri page ya YouTube, ndibaza ntashidikanya yuko utambwira ngo abantu bose mu myanya yose uko ari 5 ngo nta wundi uhatanira uwo mwanya. Aka gatekste kagufi kavuga ngo liste ndakuka amatora nzibacyuho y'abakandida biyamamarije kuyobora amatsinda ahoraho, ugasanga buri mwanya hariho umuntu umwe gusa. Ku itsinda ry'amahugurwa iryo ryari risanzwe ryaragomba ari irya Ben Rutabana, uvuga ati waryiyamarijeho umwe rukumbi ni Denis Rugendo. Iry'ubushakashatsi iryo ryari irya Jean Paul, bati waryiyamarijeho by'agateganyo ni umukandida umwe rukumbi Richard Niwenshuti.
itsinda ry'itangazamakuru ryayoborwaga na Ali Abdul Karim ryiyamajweho n'umukandida umwe rukumbi Serge Ndayizeye. Itsinda ry'imiryango mpuzamahanga nta nubwo ari nako ryitwa ahangaha, sinzi impamvu babyanditse uko nguko, urumva ni ibintu byo kuri manganya. yewe na rya BNC kuriya ryitwa nk'uko sitati yacu rivuga, ariko ubwo birakwereka ko nyine nabyo sinzi ukuntu yenda wavuga ngo ni irere itoroshye, ariko irakomeye kuko ntabwo ushobora kurya izina ritari ryo, ubundi ntabwo ari ibyo umuntu yakwibaza ko ari n'ikindi. Itsinda ry'imiryango mpuzamahanga ntabwo ujya gukora summary ugakora abbreviation cyangwa se ugakora inshamake y'iryo tsinda, ntabwo uvuga iryo rikora, kugomba no kuvuga uko ryitwa. Itsinda ry'imiryango mpuzamahanga ntabwo ariko ryitwa, niyo bararihinduye. N'iry'amahugurwa ntabwo ryitwa amahugurwa uko nguko gusa, ariko reka dukomeze. Itsinda ry'imiryango mpuzamahanga iryo ni ryo ubwo ndabifata ko ari rya rindi ryari riyobowe na Faustin Rukundo, bakaba umukandida umwe rukumbi ari uwitwa Jean Baptiste Byiringiro. Itsinda rimwe rukumbi nako itsinda ry'ubukungu n'ibidukikije. Cyakora ahangaha Benoit ndagira ngo ngukurire ingofero, kuko birashoboka ko ari wowe wabibukije, aho wavuga uti ni gute Kabagema ashobora kuba ari we ukuriye komite discipline akaba n'umukomiseri, none kandi ari mu barega, mu bagomba kugushinja, kandi ari nabo nako bagomba kugucira urubanza, ari nabo banakurega. Ubu rero akaba umwanya we uzajyamo uwitwa Maître Ignace Rusagara, nawe akaba ari umukandida umwe rukumbi kuri uwo mwanya. Nababwiye ni birashoboka ko umuntu ashobora kugira ibyo bita unchallenged mu cyongereza, cyangwa se ko nta muntu uhatanira uwo mwanya wundi uretse uwo nguwo umwe tuzi. Ariko nk'ihuriro rimaze imyaka 10 ribayeho rivuga ko riba ryimakaza demokarasi, ibintu nk'ibi ngibi bimwe ukaba ushobora gusanga no ku maradiyo y'ishyaka bidashobora kuvugwa, abantu bahabwe amahirwe angana mu bice bitandukanye. Nababwiye ko n'uyu munsi hari ibice bimwe bitarigera bitora n'abakuru b'intara, harimo Ububiligi, kubera impamvu zidashobora kujya ahagaragara, n'abandi ntibashobora no kuzibaza kuko nabo bahita bajya mu kibazo nk'icyo nawe wowe Beno urimo cyangwa nanjye. Nta kindi bashobora kuziretse gusa kubaza ibibazo. Noneho rero ndagira ngo dusoreze kuri iyi nkuru. Benoit uri umuyobozi w'intara ya RNC mu Bufaransa, ndagira ngo nawe utubwire niba abantu bo mu ntara uyoboye ese babonye amahirwe, yenda naba ngiye kubivuga uburyo bitari byo, kuko genda bizi ko uri umuyobozi, cyane cyane ko kugera 2020 ndibaza na rimwe birashoboka ko ari muri uyu mwaka 2021 manda yawe ndibaza ari bwiza birangiye, niba nazo ariko bimeze imyaka 4 seza birangiye, oya nibwo yari gitangira. Ariko uburyo amategeko yaraniteganya ntabwo biragaragara ko ukiri umuyobozi, kuko abagutoye sinzi ko bagukuyeho icyizere. Mwaba mutekereza ko abantu bo mu ntara muyoboye babonye amahirwe angana kugira ngo biyamamarize iyi myanya uko ari 5 igaragaramo ko abantu harimo abakandida bamwe rukumbi? Nabonye ko nta n'umukandida uva mu Bufaransa, cyakora 4 bose bava muri Amerika n'umwe mu Bubiligi. Reka Benoit ushobora kuba ufite nawe ibyo wavuga kuri iyi nkuru, ni nayo turi busorezeho ikiganiro cyacu cy'umugoroba. Ngaho niba hari icyo ufite ushobora kwivugaho, ijambo ni iryawe Benoit. Urakoze cyane Jean Paul. Ntabwo nabura icyo mbivugaho, ariko ndagira ngo nkosore gatoya, wenda turafatanya kurebera hamwe. Ubundi Kabagema ntabwo yari afite komisiyo ishinzwe, ntabwo yari ashinzwe iya komisiyo y'itsinda ry'ubukungu n'ibidukikije, ahubwo yari ashinzwe komisiyo y'imibereho myiza, ikintu nk'icyo ngicyo waza kureba neza. Ahubwo iyi komisiyo yari iyobowe n'undi muntu witwa Shyaka. Shyaka akaba yaravaga mu bihugu bya Afurika, Mozambique cyangwa se Zambia, ikintu nk'icyo ngicyo niba nibuka neza, ntabwo byansaba gushaka.
uyu ahubwo ikibazo mfite ishyaka yaba yarademisiyonye, ishyaka yaba yarirukanywe, nta kintu abanyamuryango ba RNC ku isi yose babiziho habe na gato. Ubwo rero Kabagema aracyari muri ziriya nshingano, uze kureba neza, uze kuverifiya neza nyane, nagira ngo nkosore kuri ako kantu. urashobora kuba wowe yenda amakuru ufite ariyo nibazaga ko ari we warushinzwe, nzi ko yigeze gushingwa biriya by'imibereho myiza, sinari nzi ko ntabwo nibazaga ko ari muri iki gihe, ariko urumva wowe nyine nabyita ngo bivuyemo nyuma, ubwo ibyawe bishobora kuba ari byo by'ukuri. Reka nidusanga hari kwibeshya nzabikosora ejo bundi mu kiganiro gikurikira, ariko yari komiseri, yenda wasanga umugani wawe atarigeze anava no ku mwanya yari ariho. Reka tubitega amaso. Ntabwo ko atarawubaho, kandi gukosorwa ubundi ni byiza, banikosoye bakabikora neza, ni nabyo abanyarwanda twifuza, kuko niba akanya dusaba ngo ibintu bigende neza. Njye ku giti cyanjye nta nubwo nakwikomanga mu gatuza ngo ibintu byakozwe neza ko navuze, ahubwo nashima Imana, kuko ubundi umuco wo kumva no kumvira ubundi niwo wakagombye kuturanga, kuko bigaragara ko mu by'ukuri n'ikindi gihe niba hazabaho umuntu ukunenze cyangwa se ukugira inama ugasanga zifite akamaro, ubundi ukazishyira mu bikorwa, nta cyiza nkacyo. Reka rero ngaruke ku bibazo wari ubajije nyirizina birebana na demokarasi. Koko nibyo, izo deba tugeze kuziganiraho mu ntara ya France, tuziganiraho buri muntu wese nyine atanga igitekerezo nk'uko kimeze. Ubundi demokarasi abantu bifuza ni ukwihitiramo umuntu bishakiye, yatowe, umuntu akumva yashyizeho igikumwe cyatoye umuntu. Iyo rero iyo demokarasi ibashije kujya mu bantu, buri muntu wese akabyuka ajya gukora itora mu gitondo, bakakubwiraho kanaka yagize amajwi 20, undi yagize 10, undi yagize 30, undi yagize 50, undi yagize 2, uravuga tikameme birimo biraza, n'ibi nashaka dustinzwe, ariko twagerageje, kuko ubona ari impagarariye yabashije kugira 40, ubwo nyine ntabwo atsinze, ariko ubutaha ndabizi ko tuzakora ibishoboka byose akagira nibura 52 n'urugero. Ibi rero biri muri gahunda z'ishyaka cyangwa se ihuriro RNC, ntabwo ibi ngibi ari demokarasi, ni nomination, ni ibintu byo gufata umuntu ukamunoma, noneho warangiza ukabyita ko bigiye mu matora. Kuba rero intara y'Ubufaransa idafite umukandida, si uko mu by'ukuri batabimenyeshejwe, ahubwo ni uko bo bumva batari ko se mbere yo gushaka amatora, ahubwo ntitwari dukwiye gushaka icyo twakora kugira ngo ibi turimo bibanze bikemuke. Ni nacyo abanyamuryango buriya ni message batambukije. Ubu ni ubutumwa bugaragarira abantu bose, yaba abo mu ihuriro cyangwa se n'abandi bose, kwereka ko ubwo mwasabye yuko runaka ahagararira uyu muryango, reka tumenyeshe ubutumwa bwaratambutse, ariko abantu bose barifashe, ntabwo biyumvamo demokarasi, ntabwo barimo babona ibintu, ahubwo barimo baravuga bati ibi bintu bimeze bite, ko barimo batuzanira ibyo twebwe tudashaka. Abantu barashaka iki? Abantu barashaka ukuri, barashaka guhagarara mu nzira isobanutse. Ibi rero ni bimwe twakunze kuvuga mu minsi yashize, gukora fotokopi y'ibyo twavuyemo. Iyo rero wamaze gutangira gukora fotokopi y'ibyo mwavuyemo, akenshi utangira guhura n'ingorane n'imbogamizi z'ibintu. Reka nguhe ikintu kimwe wiya Jean Paul, wenda wowe utabonye. Ntabwo ndi bujye mu mabanga, ariko ndagerageza gukoza imitwe y'intoki kugira ngo abo turi kumwe muri izi nshingano n'abatwumva bumve amakosa ubundi akunze gukorwa n'abayobozi bagenzi bacu. Niba wibuka neza, akanama gashinzwe gukurikirana ibura rya Ben Rutabana, umuntu wari ugakuriye, uraza kunyibutsa, bashobora kuba bari abantu 3. Raporo yavuyemo, nyibutsa Jean Paul, bari 3 harya, bari 3, bari bangahe? Kuko ndibukamo 2. Bari 3, hari Etienne Mutabazi, hari Richard niwe inshuti y'ingu nyine wiyamariza uyu mwanya w'ubushakashatsi nari ndimo, hari ndetse n'umudamu witwa Beatrice, bari 3. Très bien.
urakoze cyane. Noneho rero nk'uko abo bantu bombi ko ari batatu, hari inama twari turimo, ni igihe watanze igitekerezo, ntanga ni igitekerezo icyo gihe, barimo bavuga kuri iyo raporo ko yasohotse, wari uyihagarariye ariwe Tieni Mutabazi, uriya ushinzwe kuvugira RNC. Ndababwira nti nasabaga yuko iyi raporo yabiretse gusohoka igahagarikwa, kuko nsanga ko umunsi izaba yasohotse, ikintu cya mbere isi yose izabanza kumva izubu watangaje iyo raporo ni umukuru uyikuriye, hazaba ari umuvugizi wa RNC. Icyo gihe wari umaze gukorwa, bamaze kumushyiraho. Wibuke yuko umuvugizi w'ihuriro ubundi ashyirwaho na biro komite executive, noneho we ntatorwa, baramunoma. Ibyo bini ku itegeko ribivuga muri RNC. Noneho ndababwira nti muzaba mukoze ikosa rikomeye gufata umuvugizi w'ihuriro ngo agiye gusohora raporo abantu bo mu muryango wa Rwigara n'abandi hanze barimo baraturiga kwa RNC. Twebwe dufite uruhare mu ibura rya Benerutabana. Numva ahubwo twari dukwiye kuba turetse iyi raporo ntisohoke, mushaka abandi bantu bigenga badafite inshingano muri RNC, cyangwa se niba banazifite ariko bataboneka muri biro politiki y'ihuriro. Kuko uko bizagenda uko ari kose abantu bazatufata nk'aho mu by'ukuri ibi bintu bitangajwe n'ubundi n'ubuyobozi kurusha gutangazwa n'akanama kigenga nk'uko mubivuga. Umuyobozi mukuru wari uri icyo gihe, mukuru simvuga izina rye, si uko wenda ari ukutinya cyangwa ari ikintu uko nirinda kwinjira mu bibazo nyizina ibyo twagiye tuganiraho. Aravuga atari kugenda uva nta kibazo gihari, kandi ibyo kibazo nari mbarije na Tieni Mutabazi yari yicaye muri iyo nama. Noneho icyagaragaye muri iyo nama n'uyu Richard niyo nshuti yarahari. Singiye kuvuga detail z'ikibazo cya Richard niyo nshuti, ABCD y'ibibazo na accusation z'amakosa amwe n'amwe kuri Jean Paul. Ikintu rero Jean Paul tigeze umarika, abo bantu babiri bari bashinzwe gukurikirana dosiye yawe. Umwe ariwe Dr. Tieni Mutabazi, undi ari coordinateur w'intara ya Amerika, ariwe Richard niyo nshuti. Twari kumwe muri iyo nama, ariko umudamu ntabwo twari kumwe. Ikigaragara mu buryo bavugaga byose muri iyo raporo yose, ntiwigeze ubona kopi nubwo bayiregewe ivuga yuko mu by'ukuri wowe uri mu bantu bagize uruhare rw'irukanwa rya Benerutabana. Ariko ikintu gitangaje Jean Paul tigeze umarika, tigeze ubona, wibuke ko ari umuyobozi nako wari umuvugizi wa RNC, umwanya wawe wahise ufatwa na Tieni Mutabazi Dr. None umwanya w'ubushakashatsi wari ushinzwe uhise ufatwa nande? Ibi rero nibyo abantu bagomba gufata. Richard niyo nshuti yari muri komite cyangwa se muri ya komisiyo ishinzwe gukurikirana ikibazo cya Benerutabana. None baramufasha baramubwira bati okay, niwe wakurikiranye iyi dosiye. Singiye kuvuga detail abo twari kumwe murabizi, singiye kujya mu kuko ibyo ngibyo si ngombwa. Ufashe Richard niyo nshuti, ugaragaza wemeza akemeza kuko Jean Paul ari muri icyo kintu, umuhaye umwanya wa Jean Paul. Eske koko mu by'ukuri ntabwo byaba ari fotokopi ya RPF? Dukoresheje ubushakashatsi. Ahangaha reka tureke abantu bonyine niyo bazaca urubanza. Singiye muri detail ngiye ngiye kwakaza umuntu ikosa runaka, ariko ndagira ngo mbwire abayobozi bacu n'abandi bose tujye dukora kinyamwuga. Ntiwanyumvisha ko aka kanya ibintu bitarama umwaka abantu bari bashinzwe gukora ubushakashatsi ku ibura ry'umuntu ari bo basubiye inyuma bafashe ya myanya wabo, nubwo tutayihemberwa. Ariko icyo bishatse kuvuga, ushobora kuba umushimiye cyangwa ushobora kuba waramuhaye ziriya nshingano zo gukora icyo kintu kuko hari ikintu wari waramaze kumusomamo cyangwa hari konflikt ziri muri abo bantu ushaka kumunezeza. Ntabwo rero dushobora kugera i Kigali ngo dukore bino bintu niturangiza tubwire abanyarwanda ko babonye ibyo bashakaga. Ibyo nabyo bazabikosora. Reka rero ngere ku kindi kintu
kijyanye n'umukandida umwe rukumbi. Ibi nabyo hari ikintu cyitwa iringaniza iyo hatabayeho abakandida bitewe n'ikibazo gihari. ariko mbabarire kubera ko ntari bugaruke kuri iyi nkuru, nagira ngo niba ari ukukunganira cyangwa gukora agakomantere gato kuri ibyo ruvuyeho bya ibyo by'ukandida rukumbi uhita ubikomerezaho. Wabivugaga unyibutse kuvuga uti kubona abo bantu bagiye bakora iperereza bajya hariya hanze aribo baza kumvikana ko aribo bademoniza abantu bajya gukora amafabrikasiyo, biriya ni ibihembo, ni bimwe n'ibyo wumva bakaboneka, wabigereranya na bakaboneka cyangwa n'abampuriki cyangwa n'abandi, uko ujya ubyumva muri FPR nk'uko wabivugaga. Ni komantere gusa, si n'ikibazo, nashaka gusa ngo nshimangire ibyo bavuga kuko niko bigenda. Uravuga uti wiyanduje bihagije, wihaye rubanda kandi barayihaye kandi baracyayiha kandi ubwo rubwa ntiruzigera ruvaho, ariko noneho reka nawe tuguhembe, noneho tukugire solidarite cyangwa se twerekane ubumwe bwacu. Ariko n'ibyari navuze ko ni nko kuvuga ngo reka turohame hamwe, ariko ubundi ni fotokopi nk'uko wabivugaga, niko no muri FPR niko bimeze. Babandi bagiye ku karubanda cyane batukana bagaragaza ati jyewe nakwica umuntu bakamena amaraso mu izina rya Kagame, abo nibo bajya kuri spotlight. Reka komeza noneho kuri ibya by'umukandara umwe rukumbi niho wari ugeze Beno. Urakoze. Wenda nafite indi nacyo nari navuze nuko naze kujya kwinjira kuko iyi dosiye uyinjiyemo wanamara amasaha abiri ukivugaho uyivuga kuko yaba Richard Niyonshuti cyangwa yaba Etienne Mutabazi bose turaziranye tuganira kuri ibi bintu, barabizi igitekerezo cyanjye uko cyari giteye ndetse n'ibyo nagiye ngaruka ku bitekerezo bya mugenzi wanjye Richard. Ibi simbijyamo ntabwo ari ngombwa kuko hari ibintu biba bitari ngombwa kwinjiramo cyane. Reka rero ngira icyo mvuga, uburyo wayabishimangira bigaragaje fotokopi bisa naho yo guhemba, ariko wajya kureba ugasanga ese ubundi koko turahembwa gukora ibi bintu kurara wigiye iwacu ahangaha urabizi amasaha nabyukiye. Nibyo nigeze kuvuga mu minsi yashize yuko twebwe ubundi arayise niyo dukeneye kurusha uko tuyikeneye, kuko ntwara imbaraga nyinshi kurusha uko ngewe nagize icyo nyibonamo. Ntacyo nyibonamo ariko nyitangamo ibitekerezo byanjye, ndaranicaye gufata risike nk'izo zose. None umuntu yarangiza akanakubwira ngo ndakwihagaritse ndakwirukanye, ibintu witangira kandi n'ibyo byonyine wanakwitangira n'ibindi byinshi kandi ubuzima bugakomeza kandi abantu bakakumva kandi ibintu bikagenda neza. Natekereza ko ari nayo nzira abanyarwanda bagombye kumenya, ari nanjye numva nahisemo, ari nayo mpamvu numva rimwe na rimwe Jean Paul tugomba kureba imbere y'abantu bakareba icyo bagomba gukora gituma abanyarwanda bumva ibintu kurushaho gukomeza kuba muri kristo. Reka noneho nkomeze kuri cya kintu nyine nyirizina kijyanye n'abakandida na demokarasi. Ubundi ibi ngibi nahoze turimo tubiganira mu ntara ya France, njye nababwiye ko ibi ngibi ari kwikoza isoni. Ibi ngibi byagombye no kugaragara, twagombye kwicecekera, itangazamakuru rikavuga yuko ndavuga arabyitabuka ko abayobozi bashya naho ubundi gufata abantu batanu bahindurira imyanya, warangiza iyo myanya wamara kuyihindurira abo bantu ukazana n'umukandida udafite mugenzi we bahanganye. Ntekereza ko iki ngiki atari demokarasi, ahubwo twagombye kureba irindi tangazo riza inyuma ngo nyuma yo kubona yuko nta bandi bantu batanze kandidatire dusanze nta mpamvu y'amatora. Niko byonye numva byakagombye gusobanuka, kuko byagenda uko ariko kose umuntu umwe yiyamamaje sinzi icyo bivuze niyo batamutoye kandi uwo mwanya agomba kwiyamamaza isaha igeze yuko agomba gusimburwa ari umuntu umwe wamutoye wenda akanitora, kuko nta wundi muntu upiganwa nawe ijwi rye rigomba guhabwa agaciro. Nta tegeko rihana nako rivuga ngo umukandida umwe yabonye ijwi rimwe ntabwo agomba kuba umuyobozi runaka cyangwa agomba kuba komiseri runaka. Ibyo rero ntabwo ari demokarasi. Ndagira ngo ngire abayobozi bagenzi banjye cyangwa abayobozi bacu ko ikintu kimeze kuriya giteye isoni.
nasabaga yuko mbere y'uko amatora abaho hagombye kubanza kwicara abantu bakareba impamvu amatora y'ubushize twagiye tubona abantu bapiganirwa umwanya ari babiri ari batatu abantu ukabona barashaka gutora ariko uyu munsi arayise ku isi yose ifite abanyamuryango tukabura nibura ahantu umukandida umwe uriho hari abantu babiri giteye isoni. Icya kabiri birababaje cyane niba tugejeje ugasanga imyanya 5 yabaye gipiganirwa nubwo itari ugupiganirwa ngiye nabyise ko ari ukunoma abantu 4 muri 5 bose bakomoka mu Amerika. Eske nta image bimo tanga muri bya bintu tujya twumva ngo la majorité bemeje ibi uko ndi bufasha abantu 5 wowe wamaze kunoma ukaza babwira ngo ni mwirukane Jean Paul abo bantu bazabikora kuko deja wamaze kubanoma wamaze kubategura. Iyo rero ntabwo ari demokarasi ntabwo ari kuri bimeze. Niyo mpamvu ushobora kumva nka France idashobora gutanga kandidatire kuko isanga ibyo ngibyo no kujya hariya kwitesha ibibazo ni ibibazo bidasobanutse abanyamuryango benshi baba batumva. Nkaba mbona ko nabyo ni ubundi butumwa bugera ku muyobozi mukuru yagombye kureba. Hagiye handikwa inyandiko nyinshi zisaba amavugururwa hagiye havugwa ibintu bitandukanye harimo imyiryane ibibazo ibyo byose ni ingaruka zo kubona umukandida umwe. Ubwo rero nkaba ngiye numva yuko ubutumwa bufite icyo bushatse kugaragara mu buyobozi bukuru nababwira ko iyo tuvuze ibi ntabwo tuba turabanze ahubwo tuba dushaka ibintu bikemuka kandi nushaka kutavuga uve muri politiki kuko muri politiki bari kuvuga dufite ingero aho ngaho muri Amerika Jean Paul abona Trump yirirwa tukwayirirwa agira gute baramushushanya ariko ni perezida wa Amerika kamene aho ugomba kuhindura n'ahandi hose naho muri France niko bimeze perezida aratukwa bamutera ivu bamutera amase ivu amase yo ntarabaho ariko arihangana kuko azi ko afite message y'abantu bamutoye. Natwe rero turabwira abayobozi bacu ko nituvuga ibintu mukadufate nk'abanzi tuba tubagira inama kandi birafasha. Icya gatatu nabonye ko umuvandimwe noneho Serge ari nacyo wenda umuntu yavuga sinzi noneho niba azajya mu nama za biro politike hari umunyamakuru. Icyo ni icy'umuntu noneho yakwifataho gatoya tukaba turategereje kuko nicyo nigeze kunenga igihe kimwe gufata mikoro ya radiyo ku kintu abanyamuryango n'abanyarwanda ku isi yose bategereje kubona bakeneye ubwisanzure uri umunyamakuru warangiza ukitabira ziriya nama. Ntekereza yuko wenda nyuma yo kuba ibiganiro no kumva iby'abantu babanenga kiriya kintu bagerageje kugikosora kugira ngo Serge noneho amanutse kuri radiyo noneho ari komiseri atari umunyamakuru. Ariko nanone kuba ushobora gusobanura ukavugira ihuriro ukagerageza gusobanura ibyaryo hariya nk'umuntu ushinzwe itangazamakuru ibyo tukihangane turebe na bya bindi wenda twebwe turabizi yuko Jean Paul urabizi ngira ngo byaturutse mu buyobozi bwanyu hejuru mwe mwari abayobozi bakuru hejuru cyari ikintu cyitwaga agashimwe ka Serge nk'umuntu witangira mu by'ukuri itangazamakuru. Ubwo bikaramutse kabayeho byabaye yuko abakomiseri bose noneho kugashimira bakaba bakabonye kuko noneho ntabwo byaba ari nko kuvuga ngo umunyamakuru arayicaye kuri Serge arakora ariko noneho niba azakomeza gukora kuriya kandi agakomeza no kuba komiseri hazaba ari no gutekinika. Ibyo nicyo kintu nshaka kubwira abayobozi bagenzi banyu. Ntushobora kuba umunyamakuru ushobora gukora iki gikorwa ukabona agashimwe wabona ko agashimwe kagomba kuboneka buri kwezi ukakabona nanone uri komiseri. Icyo gihe tuzaba dushobora kuba duteje ibibazo. Cyakora niba hari ubundi buryo bwateguwe kuko hari umunyamakuru ubundi ugomba kwiyokita izo nshingano byaba ari byiza. Ariko niba ari umunyamakuru nanone ubwawe komisiyo byaba ari cya kibazo cyo gutsindwa kabiri. Kumva ko umunyamakuru akaba na komiseri byaba ari ibintu bibiri bitandukanye abanyarwanda batucisha mu ijisho. Rero bwana Jean Paul ntatinze kugira ngo nakomeza kwiharira ijambo
nagira ngo mbwire twumva n'abadukurikira ko iyo tuzuze ibintu nk'ibi ntabwo tuba dushaka kugaruka ku bibazo byagiye kuko niba hari ibintu ntakunda ni ibintu numvaga ntazashaka no kujyamo kwirirwa mvuga ibi byabaye muri opozisiyo cyangwa se ibyabaye muri RNC nabayemo cyangwa nakoreye cyangwa nkorera numva ko mu by'ukuri sije yo gusubira mu makosa n'iki numva ntagiye ariko kuko bigarutse nanone kandi ari ibintu abanyamuryango cyangwa abanyarwanda bagomba kuba bagira icyo babivugaho niyo mpamvu mbaye nkubigarukaho gatoya nubwo ntabifatiye umwanya munini ariko uzankorera ubushakashatsi ngo ndumva ntasabona umwanya wenda wo kubigarukaho cyane uyu komiseri Shyaka wasimbuwe niba yaba yarirukanwe kuko ntekereza yuko atirukanwe ukuntu yaba asimbuwe ese byaba bitewe n'izihe mpamvu ki umuntu waba aratowe mu buryo bwemewe n'amategeko agasimbuza gusa yarashimuswe yarishwe yarirukanwe byagenze gute ibintu bimeze nka bya nyine ukumva mu Rwanda umuntu wavanyeho yirukanwe yagiye tuzi niba yaba yakoze amakosa ariko byagombye kumenyekana kuko nkanjye ibyanjye nyine iyo bibaye kuri abantu bose barabibona amen ariko undi muntu biba ntibigaragare ni ikintu nanone abantu bakwiye kujya tumenya kuko twagiye dutakaza abantu benshi barapfa turabyumva abandi barabura turabyumva turihangana ariko kuri icyo ngicyo cyose sindagisobanukirwa ubwo wowe uzafasha kudubonera ubusobanuro cyangwa nawe niba twumva azaguha akamesaje abisobanure naho ubundi ntabwo nakwifuriza amatora meza abayobozi bacu ahubwo nabifuriza gusura inyuma tukicara tukareba kuki abakandida babuze urakoze Jean Paul reka musubize ijambo reka abe ari we nshimira mbere y'uko tuva muri studio ndagira ngo nkubwire ko biragoye cyane kandi biranababaje kubona koko dushobora kugaruka ku bintu nk'ibi ariko ni amakuru aba yaje ntabwo tubivuga tubivanye mu mitwe yacu biba byasohotse kandi byasa nk'aho noneho twebwe icyo tunenga atari ikibi gusa ahubwo tunenga FPR yonyine ariko niba ikibi gikorwa mu isura iyo ari yo yose ntabwo ari byiza ko twajya dusa nk'aho tuvuga ngo tuzavuga ibibi gusa bikorwa muri FPR ibindi byo tubyihorere byagaragara ko yenda ari urwango ufite FPR ubwayo atari n'ibyikora ntukazagire rero ikibazo cyo kumva ngo kubera kubivuga hari benshi babitwandikira bakumva ko ngo rwose ngo byari kuba ngo byiza ngo mufatanyije ngo mukagira gutya ngo cyangwa se mugakemura ibibazo ibyo nabyo mu minsi iri imbere nzabigarukaho kubavuga ibyo gufatanya cyangwa se impamvu tutakumvikana nabo tubishyire ku turangize icyo kibazo navuga ko burundu tugisobanure yenda abantu bacyumve ntibazongere kukirimbaza cyangwa se kwibaza nabo ubwabo ntibazongere kukibaza ariko mu byo nzagarukaho cyangwa se bikemangwa uvuga iby'agashimwe n'ibindi bisa nabyo maze iminsi kandi ibya Kizito sinabivuga ngo yenda tindeho cyane kubera ko buri munyarwanda wese azi ko ari agahuma mu Rwanda cyangwa se ari ishyano u Rwanda ryagushije mu buryo butunguranye nubwo yenda ishyano aricyo bishatse kuvuga hafi ariko njya ntekereza wowe Benoit wigeze kwandika inkuru ku muryango wa Lea wa Patrick Karegeya ndetse kugeza n'uyu munsi nubwo hari ibibazo bimwe na bimwe byari bihari bikaba byarongereye ubukana ntekereza ko byongera ubukana ku bibazo byari bisanzwe bihari byo gushaka gusobanuza ibibera cyangwa se ibipfira muri RNC bagahita bakwandikira urwandiko bavuga ko bagusabiye guhagarikwa ndetse na komite de discipline ikavuga ko yes sir ndiyo bwana nibyo twabyumvise turakora ibyo mwifuza bagashaka n'abagusimbura by'agateganyo ntekereza ko byashingiye kuri iriya nkuru y'umuryango wa Karegeya aho wari uvuze uti Madame Lea yasabye ijambo n'uyu munsi ntaryo baramuha utangira kugereranya sinzi niba bavuga ati inkuru yasohotse aha n'aha ugereranya n'ibyabaye ku mugore wa umupfakazi
wa General Rwigema. Ariko noneho mvuze nzanyemo Kizito kubera ko nakomeje kubona uburyo itahuka cyangwa se n'abantu bamwe bo muri organisation yacu nyine ya RNC bagiye bagaruka cyane kuri icyo kibazo cya Kizito. Bavuga ibintu byinshi cyane bikwiriye gukorwa mu izina rya Kizito. Bavuga yuko nabo bashyigikiye amahoro nk'ayo yaharaniraga. Radiyo ifata igihe gikwiriye ndetse navuga ko koko gikwiriye kugereranyije n'urupfu rw'umuntu nka Kizito n'ibyabaye kumutabariza. Ariko nkibaza nkavuga nti niba ugereranya ukavuga uti se koko niba umuntu wabo, reka nivanemo nka Patrick Karegeya, nirengagize ibya Memorial Services cyangwa se kwibuka bibaho buri mwaka n'ibyagiye bivugwaho n'uruhare rwa RNC, niba ushobora kubona attention umwanya batanga ku munyarwanda bavugira ko bariho batabariza wahuye n'akaga ariko hanze ya RNC, utari muri RNC, uwabo wari muri RNC bavuga ko yenda no kumwibuka bitari ngombwa cyane kubera impamvu ntashobora gusobanura, uwabo wabahaye iyo radiyo bavugiraho bashobora gutabarizaho n'abandi, badashobora guha madamu we ijambo ngo avuge batazi n'ibyo ari buze kuvuga yenda ari no kubashima. Ubu umunyarwanda yakwicara akavuga ati nyamara koko abo bantu ibyo bavuga nibyo koko ni ubuvugizi, cyangwa byanaba ari imwe mu mpamvu yatuma bavuga bati yenda ni kwa kundi koko twebwe cyangwa se radiyo zishobora gukoresha ibintu bimwe mu nyungu za politike, kuko niba bitabalansa kandi ku rundi ruhande uvuga uti Karegeya wacu, intwari yacu, wadushyize waturekirise akaduha iryo jambo, ubwo ndashaka kuvuga raditahuka, ariko ukavuga uti we ntituzamuha ijambo, ukambwira ko urwo ari urukundo ufitiye abo banyarwanda utabariza kuruta na Karegeya, bizagora bamwe barimo nanjye kumva ko mu mutima wawe cyangwa ikintu gikomeye ngendererwa ari ubutabazi. Ndumva ibyo aricyo nasorezaho kuri iyo nkuru, ariko nkagira ngo nsome iyi message umukunzi wa ijambo wanyemera agira icyo mvuga gatoya niba bikoroheye. Yego Beno, wanjye nsigaje gusoma message imwe gusa ubundi ngasoza radio y'uyu munsi. Okay, icyo nashaka kuvuga wenda no kugira ngo nkosore buriya mu bibazo byagiye bitera mu ntara ya France, wenda nikiriya waruvuze ngo kiyo nyandiko buriya ubundi iyo nyandiko nta nubwo ari igihe wayanditse, ariko mu bintu byandegwaga naregwaga kuba responsable w'ibyo bintu, no kuba hari n'indi nyandiko yanditswe n'umwe mu komiseri mu ntara y'Ubufaransa ushinzwe diplomasi ariwe bwana Anicet Karege, wigeze gusinya isaba bamwe mu bayobozi b'ihuriro kwegura kandi asaba n'ibiganiro kugira ngo barebe ukuntu bakemura bimwe mu bibazo birimo bivuga ubu ngubu n'ibyabayeho. Noneho nka responsable wari ushinzwe intara y'Ubufaransa, ibyo ni ibibazo nagombaga kubonera igisubizo. Icya mbere nagombaga gusaba ko nka Anicet Karege, umuyobozi ushinzwe diplomasi mu ntara ya France, ko afatirwa ibihano byo guhagarikwa by'agateganyo mu ntara kuko yavuze ku bayobozi b'ihuriro bakuru. Icya kabiri, kuba urwo rubuga rushobora gukoreshwa intara y'Ubufaransa ndi nka responsable wayo singira icyo mbasha kubikoraho. Rero hari ibintu bibiri kugira ngo nihute kuko urashaka gufunga. Icya mbere, njye ntabwo numva ko nagomba kuyobora abantu bameze nk'imbata, impumyi, badafite icyerekezo cyo guhitamo icyo batekereza. Mfite uburenganzira bwo kuyobora abantu bashyizeho, ukumva ibitekerezo byabo kandi nkabiha agaciro.
kuba inyandiko yaranditswe igasohoka hanze ntabwo aricyo cyari kigamijwe. Ntekereza ko nanamaji iyi nyandiko ni mu mwese watirika dasinze ko yasohotse. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kuba udashobora kuba wavuga ubuyobozi bwawe ngo bunenge bitewe n'ibyo wabonye bitagenda neza ubikore mu nyandiko nk'iri bihereze, ntekereza ko mu by'ukuri jewe ntagomba kuzabishyigikira. Atari ibyo ngibyo iva yangira mu Bufaransa, kuko ukuntu jewe nashyigikira ibintu byo gukoma amashyi kubera ikintu runaka. Ibyo nibyo nahakanye ndabihakana. Cya kabiri, kuba ubwo navuga kuri urwo ruhande rw'umuntu wanditse inyandiko kandi ndi umuyobozi w'intara ari mu ntara nyobora, ntabwo jewe nashobora icyemezo cyo kumuhafatira ibihano. Ibyo ntibishoboka, nta nubwo nanabikora. N'undi wari wese wakereka abigamije gusebanya akabikora mu buryo bugaragara ko gusebanya. Naho inyandiko wandikiye umuntu ugomba kumuhamagara ukamubaza akagusubiza, kandi ibyo ntibigeze bibaho. Nanabiganira n'abayobozi inshuro nyinshi kuzi iyo mpamvu zo gushaka kuganira nawe no kuvugana nawe, ariko nta n'icyo bigeze bakora. Icya kabiri, ku byerekeye rero ibisobanuro kuri Leah Karegeya, ahubwo gihe cy'ibintu cyantangaje niba niyo nyandiko yarasohotse twemere ko ari igenda yanditse da, none se imigeri waba warayanditse mbere kurusha Leah Karegeya wayinyujije kuri YouTube? Ibyo nayo nabivuze. Ni ibintu rero usanga akenshi iyo uri umwe mu bantu bashobora kubwira abantu bati ibi si byo, baranota ahantu bakandika ibi si byo, baranota ahantu. None tuzakora iki kugira ngo umuntu atubwire ibintu ko atari byo tumwikire? Ntabwo rero ibyo bintu byo kuvuga ngo Leah Karegeya barabizi cyane ko babikoze. Ari nayo mpamvu ntunga urutoki muvandimwe Serge, uri umunyamakuru abantu bakunda, kuki utirengagiza ibyo bintu gukora akazi k'umwuga? Na cyane ko mu by'ukuri abantu iyo bakwiyumvamo wumva ko aricyo wagombye gukora, wowe wihutira gufata umwuga muhereza mikoro ukirengagiza ibindi, ukemera gupfira n'umwuga. Iyo rero udashoboye gupfira umwuga ahubwo ugapfira ibanga rya organization kubera ko hari ikintu wenda wumvikanye nayo, akazi kaba kapfuye. Ari nayo mpamvu nakomeje kugaruka kuri cya kintu cyo kuvuga ngo uko none habaye komiseri. Aha noneho birumvikanye bigiye ku murongo, reka dutegereze kizakurikira. Afite nako kantu nagira ngo nongereho Jean Paul Makoze. niba ukoze Benoit, urakoze cyane. Rero ndagira ngo turimo turasoza ikiganiro cyacu, ariko hari komantere nagomba kuba nasomye mu ngingo yayo, aho twavugaga ku banyarwanda ngo babaye intama ntibindeba. Uwatwandikiye umukunzi wa radiyo Iteme yavuze ati iyo ni ingingo ikomeye cyane, irerekana impamvu ubutegetsi bwacu bwitwara nk'ibirura, nuko muri kamere y'abanyarwanda twemeye kuba intama. Hariho nabonye kuri Twitter yandikira Ingabire ngo nibamufate akora na FDLR. Icyantangaje nuko kuri profile y'uwo muntu hariho amagambo avuga ngo justice for all. Mwibaze namwe icyo kintu. Nta etike tuzi, kubera ko ireme ry'uburezi education muri rusange ryarapfuye, ryishwe n'ubuyobozi bubi bwimakaje politiki yo guhakirizwa gukeza umwami umwe n'umuco wa mpemuke ndamuke. Iyo ni komantere yaje ubwo twari kuri ya ngingo y'ibyamamare n'abantu badashobora gutabaza, ahubwo bakajya kwitabariza umuntu batazi, kandi mu gihe kimwe ni nabwo koko barimo burira inzu zo kwa Ingabire n'ahandi. Nta muntu ushobora no kugira ngo avuge ati turashaka kumenya abantu ibyaha bakurikiranyweho cyangwa se barazira iki. Iri totezwa rya buri munsi, inkuru itarangira, buri mwaka tugaruka kuri uyu muntu, kubera ko gusa avuga ati nanjye ndashaka kwexercise, ndashaka gukora ibiri mu burenganzira bwanjye nk'umunyarwanda mpeshwa n'itegeko nshinga. Diane Rwigara yarabigerageje, nta kindi avuga ati itegeko nshinga rirabinyemerera kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu. Bati uwo mwanya nta muntu uwureba, hari uwo bawudodeye, kandi igihe ataravaho, igihe ataravuga ko naniwe ntibikunda. Twavuga ko inkuru nziza na Kagame ni nko kugereranya inka
ni mumbabarire sinzi bigeranye gute tuvuge se ibikoko udashobora kugenda nagiye kuvuga nkunze kubigeranya hagati y'u Rwanda na Amerika ariko ni nko kugereranya reka mbyite urukwavu urukwavu n'inka kugira ngo ntumvikana ko natukanye kugira ngo uhite nk'ibyo bintu bibiri definitely ufite ko wavuga ko utahitamo urukwavu yaba n'ibyo kugurisha yenda atari n'amata ushaka. Kagame yigeze kubwira abasirikare yewe cyangwa nzabigarukeho mu minsi iri imbere kuko iyo ni dosiye igihe Dani Munyuza yafungwaga afungwa n'uwitwaga Muzungu twabanye bafunga Kami nyuma y'inama Kagame yagize aho Jacques Nziza yari ari mu iperereza avuga ngo bavuga ko Kayumba ngo Kagame arimo amureba atamwitayeho cyangwa se arimo agenda amwegezayo mu magambo nako n'ukwegezayo niyo magambo yakoreshejwe yuko Dani Munyuza yavugaga ngo Kayumba ngo barakomeza kumwegezayo ngo avuga ngo son excellence ngo arakomeza kumwegezayo ngo kandi ari we wagombye kuzamusimbura. Kagame yakoresheje inama y'abakuru b'ingabo mu Rugwiro guhera saa 4 z'ijoro banze baratashye saa 9 aravuga ati ariko ibyo bintu byo kunsimbura munsimbura kubera ko nabaye iki nde babwiye ko naniwe harananirwa ntabwo igihe cyo niba uzakimenya nta wundi uzakimenya. Njye ni inkuru ndende ntabwo nayivuga ubu ngubu ndimo nsoza ikiganiro ariko ngibyo nyine ibyo abanyarwanda Kagame agomba kubagenera uko babaho nta nubwo no ku butegetsi gusa. Constitution irahari yanditse ko umuntu wese yemerewe kwiyamaza ariko siko bimeze. Vuga ati ibi ni ibyanditse ukuri ntabwo ari uku nguku nimuzibeshye. Hari intebe idakorwaho nta nubwo ari nimwe gusa kandi ni hafi ya zose. Hari n'abadepite hari na PL nishobora kwiyamamaza na PST nishobora kwiyamamaza. Nabonaga umuntu akora cartoon amashusho yerekana ngo PSD bafata amabendera ya FPR ntibashobora kwiyamamaza. Icyo kikaba icyaha gikomeye kuvuga ngo ndashaka kuba perezida gusa ubwo nibwo bwoba FPR ifite. Benoit ndagira ngo mumbabarire bari kuri YouTube ntabwo tubonye umwanya wo gusoma message zanyu ariko ndabizeza ko ubutaha tuzazisoma. Mwakoze kudukurikira mwakoze kubana natwe by'umwihariko Benoit uraye wicaye muri aho uri mu gihugu cy'Ubufaransa burakeye ariko ukaba waje kwifatanya natwe kigomwe bitotsi by'iri joro. Abatwandikiye message bari mu Rwanda badukurikiye batubwira ko bariho badukurikira 5 kuri YouTube. Dushimire n'abadufashe ku buhanga bw'ibyuma kuri YouTube kugira ngo ikiganiro gishobore kumvikana kandi tubizeza ko tuzakomeza. Murabona ko uyu munsi ntabwo mwakomplaininze cyane ko cyacitse nta nubwo nigeze mbona hari n'ababivuga muri message zanjye. Tuzakomeza rero kugenda tugerageza kubagezaho ibiganiro bita zirumuze. Benoit Umuhoza nkaba ngushimiye kandi nizera ko tuzongera guhura mu biganiro byacu minsi ya vuba. Urakoze cyane Jean Paul Mari. Urakoze cyane.